Chuti imuruzukundo mix tragotse muracho nziza. Anya na Cyuzuzo. Cyusa na Cyuzuzo. Zirikana. Mu gice twashoje Cyuzuzo yari yari umwanda. Ari mu gukora ipfuye na ruguru. Ashaka guteza ibibazo Cyusa. Ndetse bari batangiye kurwana. Ndetse yari yabivumbuye ko Cyusa ubwo ari mu gukunana n'umukobwa Anya, umukobwa Cyuzuzo akunda cyane kuva muri secondaire bakiga Saint-Andre. Ndetse Cyuzuzo ibi ntiyashaka kubyiyumvisha no kubyakira na gato. Ndetse twari tubonye intambara Cyusa avuyemo zo kurwanirira uriya mukobwa. None Cyuzuzo aramushaka. Ndetse turanibuka ko Cyuzuzo yari yemeye kuri Cyusa akambwira ngo uyu mukobwa ntiwamutereta ngo bikunde, ngo ntiwamushobora, ngo akira nimero ye, ngo n'umushobora uzangaye. Hanyuma se Cyuzuzo ntiyamubaje ngo uyu mukobwa uramukunda, undi agahakana. None ubu arazana ibiki? Twari tugeze rero bari mu cyumba. Yamukubise ingumi ya mbere, arimo kuva amaraso mu menyo. Ashaka kumukubita ingumi ya kabiri rero, nibwo yahise afata ingumi ye aramubwira. Cyuzuzo, urabizi ko utarwana nanjye, urabizi pe kutabishobora, urabizi ko n'abantu batakwiye kurwana, n'inka ntizikirwana, reka ubugoryi. Cyusa yanze amahane atera intambwe, ageze ku muryango arafungura ashaka gusohoka. Atarakora kuri ponyi, yikanze bamukuri bamushuje inyuma. Cyusa yabonye ko umutipe arimo kumuzanaho ubugoryi, ashaka kumumenyera by'indengakamere, nibwo yahindukiranye ingumi ya danje. Boxi, Tsuki, Kao, Keio. Aha, sawa, twasoreje igice twashoje se. Niba uri mushyano, kora kuri subscribe. Ikindi kandi, na munsi ya video aya magambo atambitse ubururu. Winjire, utongere n'igice cya mbere. Inkuru iraryoshye, uyihereye aha. Ndakubwiza ukuri, waba uhombye byinshi. N'abandi babikubwira muri comment. Wowe tumaranye igihe. Inshuti y'akadasohoka. Wibuka comment, ukaba warakoze kuri subscribe. Wibuke kuba warakoze kunzogera. Wowe, uguduha like kuri buri video dushyizeho. Kuko nabyo bigira umumaro, tukagira courage. Ndagutumi ikaze iki ni gice cya 11. Nakabuza rero uri kumwe na Crema, aha ni mu nkuru z'urukundo mix, ibi byiza hamwe na Crema. Good times, reka twikomereze. Shuto neza amatwi, ingumi yaraje iza nk'umuyaga. Cyuzuzo yumvise umuyaga umuhushye mu maso, kuko ingumi yaraje itiganda afungira feri imbere y'amaso ye neza neza. Ni nk'uko yakambwiye ati nakwemeza. Nurumva umuntu ubwiye ndise ngo nagucheka cyangwa ngo nakumena, ni nk'iba bavuze rero. Ee, cyangwa ukumva aramubwiye ngo nakudiha cyangwa ngo naguhima igiti. Se ni santimetero nk'ebyiri cyangwa imwe n'igice kugira ngo yayimukoze hejuru y'izuru. Ha, iryo tofari ry'ingumi yewe niba yibuye, niba ari inyundo, yaramutunguye cyane nta n'ubwenge bwo kuyikwepa yari afite. Cyuzuzo, ariko ibintu nk'ibi mpora mbikubwira, waretse ibintu nk'ibi koko? Kuki ushaka ko dushwana dupfuye umukobwa? Izo swaga rwose ni iza kera, ntizikibaho ko abatipe bashwana bapfa umukobwa. Ese reka nkubaze, wibagiwe ko Aline namukundaga nkamureka nkitanga kubera wowe ukamutwara? Urabyibagiwe? None se reka nkubaze, urakeka ko Aline ntamukundaga? Umva rero Cyuzuzo, minzira nsohoke njye hanze. Ikindi kandi ntiwibeshye ngo wongere kunkora ku ishati, iyo ni woningi ndayiguhaye. Shuto neza amatwi, Cyusa akaboko ke yarakamanuye. Ibyo kumuhamya ingumi yari yabyihoreye, yabyirengagije, kuko mu mutima we nta gahunda yo kurwana na mucuti we yari afite pe n'umuvandimwe bakuranye. Nyuma yaho Cyusa yarahindukiye kugira ngo yisohokere yigendere. Ari gukurikiraho iki se? Byabaye ngombwa ko Cyuzuzo ava mu nzira, kuko yari yabibonye ko nakomeza kumumenyera gutyo ngo kamenyere ibyo yakoze. Murabizi, yari yabibonye ko ashobora gukubitwa iza akabwana. Hari ijambo nakubwiye ntiwaryumva, hari ijambo nakubwiye ntiwaryumva Cyusa. Reka nkubwire, ugiye kwitera ibibazo muri uyu mujyi. Ubuzima bwawe bugiye kujya mu bibazo, cyane cyane ibibazo birebana n'iby'ubukene. Kandi ibyo birakuzaho n'ukomeza gushaka kumenya uriya mukobwa ngo urakundana nawe. Reka nanone nanakubwire Cyusa, cyubahiro nkubwire, iyi ntambara watangiye ntabwo izashira habe na gato. Si wowe warushigishe, ugomba kuzarusoma, kandi nta burage zirimo. Cyusa ntiyashatse gusubizanya nawe. Icyo yakoze yari isohokeye, yateye intambwe aragenda agera kuri ya modoka ajya anyonga nyine atwara taxi voiture. N'izi modoka ze ko bayihawe na nyina batsinze amashuri, akavuga ngo abana banjye mbahaye imodoka mujye muyikoresha. Nyuma n'uzi ko Cyuzuzo se yamubwiye ngo ariko ngo iyi modoka wajya bayikoresha taxi avuye ku ikosi mu gihe arwaraga amavi atabonye umwanya muri special force. Ageze ku modoka arisaka mu mufuka kugira ngo afate imfunguzo z'imodoka yigendere. Yisatse imfunguzo arazibura. Yibutse neza yumva ko yari yazishyize mu mufuka, ariko yibuka ko imfunguzo yazibonaga cyane cyane ku mesa.
Direct agenda yihuta asubira ku meza kugira ngo afate imfunguzo. Ageze ku meza atangira gushakisha imfunguzo. Muri ako kanya kandi Cyuzuzo uyu yari yigize bize ari kuri chat kuri phone ari umuntu bari gucatinga. Nyuma y'amasegonda runaka Cyuzuzo arekera ubyo gucatinga arahindukira yitegereza Cyusa. Ndetse ibyo yivugaga afite ko ntaki mu ntoki. Umusa bibeze bite n'izingi zuri gushaka se? Yego Musa. Yego wangu azima arahantu ngiye gato ari umugenzi giye gutwara. Ngo yego wangu ngo hari umugenzi ngiye gutwara. Umugenzi ninde se? Ani akagira imodoka ese? Umva homeboy. Izi mfunguzo ntago nzigo. Ikindi ugomba kumenya. Iyi modoka ntago ikureba rwose guhera uyu munsi. Hari n'ikindi kintu ugomba kwibuka. Muri uru rugo mwebwe muri abagoyi n'abayaya. Ibyo ntugomba kubyibagiza. Ikindi ugomba kumenya. Imitungo irimo hano muri uru rugo nta na kimwe cyanyu kirimo. Shutu neza amatwi. Uzi ko Cyuzuzo ari seriye, uzi ko ibintu yabigize danje, uzi ko ibintu yabigize birebire. Ayiwe, ibyo twabyita gucyurira, ibi ntabwo ari ugucyurira. Ahubwo ibi ni imbona nk'ubone live nta miceri. Aka ni n'agasuzuguro, niwe nabyita agasuzuguro. Nguwe ngo mama wawe ngo ni umuboyi, ngo mama wawe ni umuyaya, ngo uri umuboyi, ngo muri abaja muri uru rugo. Ahano nyina ari wowe murezi? Yewe isi rwose nta balance. Shutu neza amatwi. Niba ubona uri ikibura buryo nta bwenge ugira. Ayo magambo yaragiye neza akubita ku mutima wa Cyusa. Yari kumubabaza birumvikana. Niyumvishaga ko umuntu babanye, umuntu bakuranye, umuntu bareranywe, inshuti ye ya hafi ishobora gusohora amagambo nk'ayo mu kanwa kayo. Umuntu ameze nk'ari mwene wabo mbega nawe urabyumva. Yewe inshuti y'uyu munsi birashoboka ko ejo yaba umwanzi cyangwa wari umwanzi ejo akaba inshuti. Umuntu ni mugari disi ngo wizere umwana w'umuntu avumwe. Cyusa yamize amacandwe mu asharira yumva yabuze uko yifata. Yumvaga yabivuga nk'ijambo akagira icyo abwira Cyususu. Yari kumubwira iki se? Yari guhera he se? Ko amagambo yose Cyusa yaramubwiye yari ukuri. Yes, yari ukuri. Nibyo iriya nzu babamo si iwabo. Uko bahaje abo twatangira igice cya mbere murabizi. Ni abacakara mu bandi, ni abakozi bo mu rugo. Niba utarumvise igice cya mbere ni ukuri uzacyumva utangirane n'inkuru. Ntituzagusige. Birashoboka ko wagera aha utaracyumvishe. Birashoboka kuko mu mibare biba bigaragara. Kuko niba igeze ku gihumbi cyangwa bibiri, iya mbere ikaba ikiri mu gihumbi 900, iyindi igeze ku 2000, urumva ko hari aba batarumvise igice cya mbere. Reka nkwibutseho gato, baje kuba iwawe, baje kubakorera, barabarira. Ushaka kubyumva byose utarabyumvishe wabitangira, warabyumvishe. Washyiraho agakomenti disi ukatwereka ukuntu nawe bigutunguye cyangwa kubyumva, biba byemewe muri komenti. Ariko Cyusa we, yarabuze komenti, yarabuze icyo arenzaho kuri Cyuzuzo. Icyo Cyusa yakoze, Cyubahiro yarasohotse ariko mu mutima yaragizemo ikintu cy'agahinda. Abona ko isi nta munzani igira. Yazamutse n'amaguru ava muri uwo mudugudu wa Women Foundation ku Gisozi, umudugudu utikoraho n'utunyoni gusuba wumva. Arazamuka aca kuri porutayi baha abasekirite b'uwo mudugudu. Arazamuka agera ku muhanda uzamuka. Yagombaga gushaka akamoto cyangwa agashaka agakozaho agakarita. Mu mutima we yatekereza ku magambo Cyuzuzo amubwiye disi. Uzi umuntu ugusereza ariko akavangamo n'ababyeyi bawe kandi ku buzima bwanyu. Ntabwo byari byoroshye inshuti nize amatwi. Nyuma yaho yifatiye akamoto. Ariko ibyo yabikoze yazamutse ruguru rwose kuri za Tigo na za MTN. Moto yagombaga kumujyana i Gahanga kuri ya nzu yaho. Iyo nzu yibanditseho. Icyo yakoze ni iki? Direct yagiye mu cyumba cy'iyo nzu aryama ku gitanda. Reka nkubwire bimwe mu byiza bya Cyusa utari uzi Cyubahiro. Uzi ko inzu yamaze kuyubaka yirangije ibintu byose birimo n'umuriro yawukuruje. Inzu se ntibayibahaye nta n'amadirishya ifite, nta miryango y'imbere, nta by'amazi, harimo amatoilette mo imbere, nta makaro, nta purafo. Byose ntiyabikoze kuri ya tagisi yanyongaga. Nguko nyine ubwenge shutu neza amatwi. Nuba uri mu bihe byiza jya wibuka no kwiteganyiriza da. Aha Cyusa. Yewe ubwenge yarabwegetse. Niba yarabwaguye ubwenge bwe buregetse cyane kandi buranagutse. Yarabwegetse mbega nako nakumenye yarabwaguye. Buragutse cyane ubwenge bwa Cyusa. Aha reka twikomerese. Shutu neza amatwi. Ku rundi ruhande Cyuzuzo yari yahisemo kohereza mesaje nyinshi nk'igitabo. Wareba nka WhatsApp umuntu yohereje mesaje nyinshi cyane azoherereza Ania. Ariko Ania yari yamuciye amazi, ntiyari yamushubije. Abonye rero yamwihoriye ahitamo kumuhamagara. Noneho arahamagara inshuro ebyiri telefone agahamagara igacika.
agahamagara igacika atamufashe. Ku nshuro ya gatatu nibwo Ania yafashe telefone. Ania abitese kwanyoreye cyane kuko ndiye sini. Nakoresha message zisanzwe ntiwansubije kuri WhatsApp gucatinga wapi none telefone ntiwayifataga. Ese ibintu uri kunkorera ni ibiki Ania? Aha ari umutipe yabaye kringi nyine yabaye nidi. Sorry nari ndyamye niyo mpamvu mfite amavunane. Ese Ania reka nkubaze ikibazo kano nsubize. Ukundana urimo urakundana na Cyusa? None se reka nkubaze ubundi byaba ari igitangaza ngiye mu rukundo? Ntabwo ari igitangaza ko wagiye mu rukundo cyangwa ko wakundana, ahubwo byaba ari igitangaza ku muntu nkawe usobanutse uhubutse ugatangira gukundana utabanje kubitekerezaho. Ese Cyuzuzo ubundi urimo urashaka kuvuga iki? Ushatse kuvuga iki? Uzi icyo nshatse kuvuga? Iminsi yose igihe cyose nabonaga uri umukobwa yikarumye cyane, wanze abantu bafite amafaranga, wanze abanyabwenge, none nyuma y'igihe uje kugwa mu ntoki z'igisambo nka yanyu n'iy'incarutsi y'inyabyenge yikanga yaguye ku ishami ryacitse rikayimanukana. Ubu se wowe uri uwo gukundana n'umujura igisambo ibandi? Reka nkubwire rero ikintu utarozi nk'umuntu nkunda w'inshuti yanjye kuva na kera. Uriya mutipe yagiye mu gisirikare ajya ku ikosi, bamwirukanye mu ikosi kubera uburara, araza biriya ngo atwara taxi no kubeshya. Uriya ni igisambo, uriya ashobora kuba ari n'umwicanyi niba utanabizi. Bara ni bamwe batera gatari n'abiba nijoro. Yaraje ajya mu banywara umuki, ubu rero ni abajura. Cyuzuzo wowe ubwawe se wanyibwire ko ari inshuti yawe, ari umuvandimwe wawe cyangwa se wambwiye ngo uramuzi neza ngo mubana mu munezero mwinshi ngo mwarareranywe? Se wambwiye ko atwara taxi vatiri mwahawe na mama wanyu ngo ku munsi w'ibirori ngo mwese muyifite uburenganzira? Uva ari ibyo nkubwira ibyo niba narabivuze ubwo nari nanze kwirekura ngo mpite ntangira kumusebya, kandi bitari ngombwa, bitari bikeneye muri icyo gihe. Uriya si inshuti yanjye, uriya ntacyo dupfana, ntacyo mfana n'umujura n'igisambo. Icyo ugomba kumenya icyo dupfana ngewe nawe, nge ndi nk'aho ndi bosi we bara n'abakozi bacu, we na nyina baje mu rugo baje kudukorera, nyina n'umukozi wo mu rugo arahakurira, nawe ni nk'umuja rero, nuko ibintu bihagaze. Ibyo ndabyumvishe Cyuzuzo. None se ikibazo kirimo hagati aho ni ikihe? Kuki uyu munsi wahisemo kumbwira ibyo byose? Yewe ubwo se ubucuti bwanjye bwaba bwaramaze iki nawe mbonye ugiye kwishora mu bibazo, ugiye kwinjira muri uzu rw'itikiziba? Ndashaka kugukura mu bibazo. Uriya rwose reka nkubwire, niba wabuze ibyo ukunda washaka undi pe, uriya ntabwo ari ku rwego rwawe. Umva Cyuzuzo rero, kugeza kuri iyi saha njye nta wundi muntu ndabona, nta wundi muntu nabona urenze kuri Cyusa, kuri Cyubahiro. Ngiye ndamukunda cyane kuruta uko ubitekereza. Ibyo simbyitayeho, yaba igisambo, yaba houseboy, yaba karyasi, ibyo ntibindeba. Urakoze cyane kandi ku byo mbwiye, kandi nawe ubiha agaciro. Urakoze kandi ku nama ungiriye. Inama ungiriye yari nziza, ariko watinze kuyingira disi mucuti. Waratinze pe. Ese reka nkubaze Ania, ubundi turetse kwijijisha igihe cyose tumaranye turi abacuti, nta na rimwe wigeze utekereza ko ngukunda? Ubwo se umutima wawe nta marangamutima ugira, nta emosiyo? Ubwo se ukuntu twabaga turi kumwe buri gihe, utuntu nakoraga twose n'ibyo nagukoraga byose, nta na rimwe wigeze ubitekerezaho? None ikibabaje, umuntu wanjye wa hafi niwe uhaye umutima, sibyo? Njye urawunyimye. Ese reka nkubaze Ania, nibyo ari kurutwa n'uko ari kujya gukundana n'umuntu wa kure? Ese reka nkubaze Cyuzuzo, ubundi kuki nta na rimwe wigeze umbwira ko nkunda? Kuki se utigeze ubwizera Cyusa ko nkunda kugira ngo Cyusa nankurikirane? Reka nkubwire, reka nkubaze, iyo ubu nkunda ntiwari no kubeshya Cyusa ukamubeshya ko dukundana, bikagaragara kuri proud yanjye. Ese reka nkubaze, niba koko yarakuriye iwanyu mwubahana, akaba ari umuboyi w'iwanyu nk'uko ubivuga, urumva yari gutekereza gushaka kuza kuntereta kandi azi kuri sheri wanjye, cyangwa se azi kunkunda? Ariko se reka nkubaze Ania, buri munsi sinawe uraga nkubwira ko buri mutipe wa hano kuri kaminuza yifuza kuba yaba mu rukundo nawe. Ubwo se ko navugaga buri muhungu wese wa hano wumvaga njye nikuyemo, nanjye nari muri urwo rutonde, none se wakekaga ko ngiye nta marangamutima ngira cyangwa ko umuhungu wanjye atazi ntacyo yashobora gukora? Cyuzuzo I'm so sorry. Sorry cyane Cyuzuzo. Ibyo rero bimbabariramo pe, wari kuba warabivuze kera, ukabizirikana niba nkunda.
ubwo si byose byakabayeho ubu rero ku mucuti wawe nubwo wamushebeje maze kumurahirira indahiro nyinshi pe zihagishe kandi ndi umuntu uhagarara ku ijambo navuze reka rero dushime imana ku byabaye ubyakire dutangire gutekereza uko twakubaka igihugu ibyo bindi ntago byubaka urumva Cyuzuzo urakina nani yawe ngo uvuze ngo iki ngo nshime nshimire ibiki ngo nakire ibyabaye muzishyura waratinze cyane ubu namaze kurahira indahiro nyinshi cyane nzirahira imbere y'umuvandimwe wawe nubwo wambwiye ngo n'umuboyi wanyu kandi imbere wamurambwiye ko ari umuvandimwe ubwo rero reka dushime imana ko byabaye twakire ibije hanyuma dushyire hamwe nk'abajene twubake igihugu ugize ngo iki uvuze ngo iki ngo nshime nshima ibiki icyo nkubwiye cyo agahinda mu nteye muzabyishyura jyewe na rimwe sinzababarira murabagambanye mwari munyihishe musha ubwire umuntu wawe rero intambara atangije yitegure nzamwemeza ku giciro icyo ari cyo cyose niba ari amafaranga kuri njye ubungubu amafaranga sayibura amafaranga ubu ndayafite amafaranga yo guhangana n'uriya ntabwo nzayabura Aniya yumvishe ko Cyuzuzo yagiye kure n'ibyo ari kuvuga bidasobanutse yahisemo ikisi yaramukubye mpamvu yo gukomeza kumva ubwo bujije Cyuzuzo abonye bamukubye inshuro ebyiri ugereranije n'umujinya yahamagaye bwa mbere afite uri wikubye kabiri nyine nawe urabyumva icyo wakoze cyari iki byari ukubanza gushyira ubwenge ku gihe kugira ngo abanze abereke trela abereke tiza barashaka kumumenyera bamumenyereye bate nshuti uneze amatwi iyi nizirikana ngo inshuti y'ejo birashoboka ko uyu munsi yawe umwanzi si ko twatangiye tubabwira cyangwa umwanzi akaba inshuti si byibi gusa ntibyoroshye Cyuzuzo aha umujinya uhagurukiyemo ni vitesi y'iry'inani menya ari intambara y'ubutita cyangwa jihadi iyo amagambo menya igiye kurangira hagiye kuza iyi ngumi n'amasasu turaje turabyirebera byose bapfa umwana mwiza disi ikizungerezi ikirori Aniya umwana w'umuhirwe umuhirwe mpuzamahanga umuhirwe utari roko utari rokare ariko se ubu ibyo twabwira Cyuzuzo ko Cyubahiro tumuzi ko yari kubyakira ko atari kumwitambika ubu kuki atabivuze imbere hose cyangwa akazirikana akibuka rine ko biba mumuhaye se nawe namutangirira cyangwa nshuti uneze amatwi urabivugaho icyo muri komenti ariko ubwo ngubwo ubu iyo tumaranye igihe utarana twandikira n'agakomenti uba wumva ko ari byiza reka reka jya utwandikira biremewe ni ukwisanzura igiza cya komenti si nke za watsapu nta muntu uzaza ngo uyu itanze komenti hano oya komenti ziba ari umuryango ziguma hano mu kiganiro nta handi ari ikindi tukarushaho kwisanzura tukaba inshuti ubu se wasangira n'udakoramo ntabwo biba ari byo jya wibuka ariko kuba uduha like nabyo ni ibya mbere nabyo turabigushimira ushobora no gushyiraho hako umutima yesi ni mu rukundo gusa niba uwo twagira inama kuri ubu ari Cyusa niba ari Cyuzuzo sinzi uwo twagira inama icyo wakamenya byo bagiye kurwana jihadi nshuti uneze amatwi Mukamugemana Dorine saa tatu z'ijoro yari mu gikoni arimo kurangiza guteka disi arimo kubivangavanga yumva telefoni irahamagaye avanga nyine imisosi yitabye telefoni kuko wari uhamagaye yari umuhungu we Cyusa bite umuhungu wanjye amakuru ko atinze gutaha kuki utarataha mama nahuye na gahunda yihutirwa uyu munsi ntabwo ndi gutaha aho ngaho ntabwo ndi bugaruke gusa mama ndamahoro ntugire impungenge wa mwana we ubwo si uyu munsi urarara ndarora kwa papa Patrick oke nta kibazo kumaze gukura ariko ujye witondera ibyo urimo jya wita ku buzima bwawe urumva yego mama ndagukunda mama wa Cyusa amaze kubwira umuhungu we gutyo akupa telefone yikomereza gahunda ze zo guteka uwo munsi Cyubahiro Cyusa yari afite ibibazo byinshi cyane yibwiraga ko hari ibintu bitari byiza bishobora kuba bigiye kuza mu buzima bwe cyangwa imbere ye yari abizi karamutse agarutse ku gisozi kagugu Cyuzuzo ashobora gutangiza intambara fight ahitamo gufata umwanzuro wo kutaza kurara kwa ba Cyusa na ba Teta yahisemo kwigira igahanga aho inzu yabo iherereye ahamagaye mama we yamubwiye ko ari burare kwa ba Patrick icyo atashakaga nishakaga ko mama we amenya ko inzu yuzuye yangaga ko mama we ashobora wenda kugira icyo abwira abo bantu kandi abona hatangiye kuzamo ibibazo urugero nka Cyusa nka Cyuzuzo ushobora kubimubwira Cyuzuzo akabigira ibindi kamwambuye imodoka ntiyakitambika no muri ibi nubwo inzu yo bamaze kuyibandikaho kandi Cyusa ari we yubatse akayuzuza mu gihe yatwaraga taxi
uwo bita Cyuzuzo rero yariciye muri cya cyumba bararamo we na Cyusa amutegerezanyije umujinya mwinshi amunyotewe yaratangaye yabonye ko saa tatu z'ijoro zirenze iminota 20 Cyuzuzo ataraza Cyusa ataraza kandi ubundi Cyusa yitakira hirakare nubwo atwara taxi voiture keretse yahuye n'ikibazo wenda nk'umugenzi wa kure umuntu ufu hase shaho bijya bimusiga amahoro ni kubizi umuntu ufu cyane ntabwo byamugwa neza ubwo bw'ibitekerezo bya Cyuzuzo byagiye kure bikajya kurebwa ishushanya ibintu bikabirimo bikabishyiraho agahita yumvisha uburyo Cyusa ubungubungu ari kumwe na Ania ngo ariwe bari kumwe ngo niyo mpamvu yatinze kuza ubu burimo kwenjoyinga rero bankundaniraho niyo mpamvu atarataha tipe agitekereza ibyo byose ahita abona ko nta bindi ngo ngo principe agenderaho ngiye umenye imboga ngo nawe amene ubugari cyangwa amene ubugari nawe akamene imboga nta kindi Cyuzuzo yamanutse kuri esikariye nk'umusasi ageze muri salo asanga mama we Adelaide na mushiki we Teta barimo barareba amateleviziyo yahise abona ko rero uwo mwanya wo kuvuga ikimuri ku mutima gusuka uburozi hanze bite uko ari umwandara ni icyubahene wagira ngo hari ikintu cyukurumye ubwo se muri gira ibiki uwo na Adelaide wabazaga umuhungu we mere guhera uyu munsi sinshaka kubona uyu mama n'umuhungu we muri iyi nzu yacu bose bahise bakanura amaso baraceceka baracara barumira ndetse Teta ahita afata telekomande ahita ashyiramo pose muri televiziyo uzi ko wamutipe burya ari seriye ba uzi ko nta burage ndumiwe hari abantu simbizi na koko nabyita uzi ko umuriro yebaba uzi ko umuriro ugiye kwaka muri iyi nkuru ndakubwiza ukuri uwo tuze gusaba uyumvire ariko nakubwiye ko tuza tuyivanga ejo tuzabatangirira indi nkuru tumaze igihe dutegura iyi nkuru irenze bamwe bakunda iz'abantu bakuru ubuhamya bwa Slay Queen wanyuze mu buzima bwose wabayeho ubuzima bubi akaba ubuzima bwiza ufite tashe Slay Queen witwara wita ngo ni baby wita ngo ni baby ngo ni bombo ngo ni bossi ngo ni baby bossi ibyo yanyuze mu byose n'abagabo yahuye nabyo ubona ukuntu yatangiye gusambana ari muri secondaire iyo nkuru tuzayitangira ejo we iraryoshye cyane ariko irimo n'inyigisho nyinshi utazashaka kuyumva rwose yewe irimo inyigisho nyinshi kandi byose turabivuga live reka twikomerese gusa iyi nkuru sinzi icyo narenzaho nako wumvisha ibintu ariko Cyuzuzo avuze ngo nashaka kubona uyu mugore ngo n'umuhungu we mu nzu yabo ngo igihe bahabakira hagishe shutu neza amatwi Cyuzuzo yari ahinduye ikirere cyo muri iyo nzu amagambo make cyane Cyuzuzo yari akoresheje yabashije gushyushya mu mutwe abantu bakuru bari muri iyo nzu dukuyemo Teta gusa Adelaide yacecetse yaruciye arumise Teta yumiwe Mukamugemana Dorine mama wa Cyusa we ntacyo ari kurenzaho yarenzaho iki bose muto yamaze kubivuga none ubwo se si nk'itegeko nyamara nshutu neza amatwi aha ibi by'urukundo menya bigira ba nyirabyo abarimo gufana Cyusa dushatse twakicecekera none ko turusha ubushobozi ubu kamwirukanye ngamwirukana nyina ngo ntabashaka muri iyo nzu ni kabwe nyina mubyara wa mwana we usigaye nk'uru mugi muri iyi minsi usigaye ukoresha ibiyobyabwenge mama ndi umwana wawe warambyaye niba ari njye wabyaye rero na Teta ibyo nkubwiye ubyumve Cyuzuzo njye ntunshyire muri ibyo bintu byawe uzi ko nayobewe ubu ni wowe musaza wanjye Cyuzuzo cyangwa n'undi waje hano njye numvugemo ntabwo ngiye ndi gufatanya nawe ese reka nkubaze Cyuzuzo uyobewe ko twakuranye na Cyusa uyobewe ko mama wari waturiraga ubwo si ibyo ni ibicyo urimo kuvuga Cyuzuzo ibyo byigumanire nta muntu uri buve hano ubu ni Teta urimo kubwira musaza we mu gihe abandi bari bumiwe bacecetse Teta ndakwiyamye abantu bakuru nibo bari kuganira jya uceceka uramvugiramo nkande wowe byo birakureba ceceka umusaza yahise akaruma mushiki we gutyo ziba cyangwa nzi ngo ukubite inshyi buri kintu cyose utekereje se ni ngombwa ngo ukivugeho ubundi si urinde muri iyi nzu ku buryo njye nafata umwanzuro w'ukambuza urigikira ntabwo wambuze wowe gufata imyanzuro nintanga igitekerezo jya uceceka mba nkibwiye mama nta n'undi nkibwira muri iyi nzu uranyumva neza umva Cyuzuzo ntuntange ngo nuko ari wowe wavutse mbere cyangwa ngo nuko uri umuhungu nanjye rero nk'umuntu ufite uburenganzira bwa nyiri inzu wavukiye muri uru rugo nta muntu uri buve hano none waturebe ujye kurega Teta usigaye ushaka kuburana nanjye niko bimeze ntituziba muceceke mw'abana mwe Cyuzuzo banza umpe impamvu zihuta
kuki ushaka kwirukana mukamujyamana n'umuhungu we hano n'umwana we nize mpamvu ufite zifatika mama cyose yankoreye ibintu bitabaho bibi cyane bitari byina bibi cyane by'umunyamaswa ubwo sinabyicecekana ngo mbyihorere ese mama reka nkubaze cyusa nuko ntwara fiance wanjye ngewe cyusa nuko umpamagara ngiye kuri telefone akambwira ngo azanyicira yampaye nka data ibise bivuye cyangwa nibyo ahimbye cyuzuza arabihimbye ngewe cyusa arashaka kunyica kubera umukobwa noneho ampamagaye bari kumwe ari kwishimana na sheri wanjye ubwo si impamvu bampamagaye ni ukugira ngo bambabaze ni ukugira ngo bantere agahindara umva rero ukuntu ibimeze ibi ntabwo njye nabyihanganira keretse ntari cyuzuzo ntaravukiye muri uru rugo nijye mfite uburenganzira muri uru rugo nta muntu ukuza kuntegeka hano yampaye nka data shuti neza amatwi buri wese amaze kumva ayo magambo nanone muri iyo saro barongeye barikanga bahita baceceka akanya kose mukamujyamana Dorine mama wa cyusa yari yacecetse we ntacyo kuvuga yari afite ntiyari azi naho yahera avuga ubwo wavuga uvuga iki uri mu rugo rw'abandi ibyo wahakoreye byose ko ntacyo bikivuze hari n'akanya yabitekerezagaho akabona ko barimo kubishyira umuhungu we kuko cyusa ntago agira imico ya feki nk'iyo ngiyo cyuzuza arimo kuzana amubeshyera icyo yibutse ko umuhungu we yamuhamagaye akambwira ngo ararara kwa Patrick kwa mucuti we umwe bari barajyanye ku ikosi nawe twaratagise hanyuma mukamujyamana Dorine mama wa cyusa we yaratekereje aravuga ati se ubu ibyo cyusa avuga aha bari mu kuri wenda cyusa se nk'umwana w'umuhungu yaba yagiye kuba ari kumwe na wa mukobwa ngo ni Ania atagiye kwa Patrick mu gihe rero akirimo kwibaza ibyo ngibyo ba nyiri inzu yabo nyine ba nyiri igipangu ba nyiri ubwite bo bakomeje kuganira ku byo barimo kuganiraho we yacecetse ese reka nkubaze wa mwana wanjye we cyuzuzo ko umuntu ugiye kunanira reka nkubaze ikibazo intambara kari izanyu hagati yamwe nk'abana kari ibiri by'urukundo rwanyu n'umukobwa utinyutse gute kubishyiramo ababyeyi we byinjizamo ababyeyi utera tuza cyusa naze ejo tuzicara tubiganireho tubirangize hari ikindi se tu aganira nandi ariko simbashaka muri iyi nzu sinshaka no kongera kubabonamo aho abantu njye simbashaka ese reka nkubaze ni ngombwa ngo babe hano iwacu niba twarabacumbikiye igihe ntigihagije bazajye mu nzu yabo niba nta n'imiryango ibibamo bazagende bayibemo gutyo bazapfa se ngiye reka nkubwire bitewe n'ukuntu yambwiye n'amagambo mbwiye kuri telefone ari kumwe na sheri wanjye ndakeka ko ashobora no kuzamuburuza akanyica ariko buraza cyuzuzo waretse gushyira ibintu kuri waretse kubitumbagiza rwose ukabigeza kuri warekeho cyusa ntabwo yakuruga na mama muto ntabwo yabikora ibuka neza mama wa cyusa niwe waturize kugeza tungana gutya mama yagiye siwe twabwiraga buri kimwe niyo twitagaho ubwo surumva ibyo ngibyo uri kubeshya ari nde wabikora muri bo ngo yakuruga umva rero mbabwire umva teta wowe numva wigize inshyanutse niba atanabikora bitakorwa n'umuhungu cyangwa bitakorwa n'uyu mugore njye nzabikora noneho hagomba kuba umutekano mu rugo rwacu iyi ni inzu yacu baratubangamiye birahagije icyo mugomba kumenya umwe mugomba gupfa kandi yishwe n'uburusi niba atantanganye nzabatanga nta soni akamenyero banza nawe n'akamenyero nyabaki yampaye nka data yewe umuntu ni mugari koko aha jye narumiwe iyi si ibaho byinshi tujye dukuramo isomo abakora ibyiza tubashime abakora ibibi tubagaye jye cyusa ndamugaye cyuzuzo ndamugaye pe ese reka ngo ziteta uyu mumama niba yaraturize bisobanuye ko ari mama wacu ntiyahembwaga se niba amuhaga umushahara se ntabwo ari umubyeyi wacu rero ibyo ntabyitwa se ushobora gukora ahantu ukitwara neza nyuma bakakwirukana amenye ko yirukanwe nta kindi shuti neza amatwi muri iyo saro muri iyo nzu ibintu byari byatumbagiye mbega wagira ngo bari bahateye igisasu cy'urusenda kiryana mu maso ntihari hakicarika nta mahoro hamena mba satani yari yaganje mbega nk'uko ugira ahantu ugasanga umwuka wari uraganje aho satani yari yaganje mukamujyamana Dorine we yari yunamye n'ibyo guteka bigiye gushirira yabuze icyo yakora yaratekereza nyuma yabonye ijambo ryo kuvuga mukuru wanjye Adelaide cyuzuzo nubwo nahembwaga wa mugani naramureze ndamuzi neza niba ageze ku mwanzuro wo kuvuga aya magambo ubwo nyine niko bimeze ibyo arimo kuvuga nibyo bimurimo kandi bigomba gukorwa biranashoboka dukomeje kuba hano mu rugo rwanyu birashoboka ko hari ibintu bikomeye bishobora kubaho umuryango ukabamo igikoba kigacika ibinyamakuru bikaza bimwe bakunda byacitse
bishakira za views. Mukuru wanjye Adelaide, nukuri Imana ikomeze guha umugisha. Ndakeka ko ari cyo gihe cyo kugira ngo njye n'umuhungu wanjye tuve muri famille yanyu twahagiriye ibihe byiza. Ikintu cyonyine nshobora kugirira ubushobozi cyangwa navuga kimwe rukumbi cy'ingenzi, mukuru wanjye Adelaide, warakoze cyane pe. Imyaka 20 ubu ngo birarenga, watumye nibagirwa ko kuri nosi habaho ibibazo bya hato na hato, watumye numva ameze nk'uri mu busitani bwa Eden. Mukuru wanjye Adelaide, igihe cyose uzakomeza ube mu bitekerezo byanjye. Ikindi kandi Cyuzuzo na Teta bazakomeza kuba abana banjye. Oya, mama muto, ntabwo byakunda, ntabwo byashoboka, ntabwo wagenda ngo dusike. Twabanye nk'umuryango imyaka myinshi cyane kugeza kuri iyi saha, twarakumenyereye nka mama wacu. Kuki se wava ukagenda? Niba se kibi yateye musiza wanjye, ntabwo ibyo twe tubyitaho. Mama, wagumye hano sibyo? Mbabarira, ugumye hano. Teta, wiba umwana umaze gukura, aho ibintu bigeze kuba tuvuye hatugiye ntabwo bivuze ko turikiye gukura cyangwa kubonana. Tuzakomeza duhure tuganire nk'abavandimwe. Icy'ingenzi ni ukugira ngo duhunge iki kintu kibi kirimo kuza kidusatira. Muri ako kanya kose rero Adelaide, mama wa Cyuzuzo wigize ishyano na mushiki we Teta, yari yatuje arimo atekereza uburyo akemura icyo kibazo. Shutu neza mu matwi, muri iyo saro barakubwira ngo Cyuzuzo irebaga ihe no uzi ukuntu ireba iba yarakaye, nawe niko yari ameze. Mu maso yari irakaje byatare, yabaye nk'inka yica. Teta we yari arimo kurira disi, arimo kurira cyane ngo nifuzaga ikintu cyatuma Cyusa ava muri urwo rugo ngo akajya kuba kure. Ntitubizi se ko Teta agira crash kwa Cyusa cyangwa mwarabyibagiwe. Keretse niba utarumvishe ibindi bice utangirane n'igice cya mbere, nibwo uzajya uryoherwa kurushaho. Ntuzajya unaza ugasanga twaritangiye inkuru y'ukubitaho like, ubundi uhita umanuka ujye guhera ku gice cya mbere nyine. Keretse nidutangirana nibwo iryo ndabeshya se, kuko inkuru zacu ziri evergreen. Ibihe byose uzajya ugaruka wumve ziracyari za zindi, nta limite tuzishyiraho ngo umwaka runaka cyangwa habaye iki. Oya, barakubwira nshuti neza amatwi, Teta yari arimo kurira. Cyuzuzo yirakaje yigize intare mu ishyamba, intare iri kwivuga. Nyina mu gituza ari kumurya abuze icyo yakorera umuhungu we. Hanyuma Sedisi Mukamugema na Dorine, uyu yari arimo guforusa. Kumwe umuntu aforusa agaseka, ariko atari igihe cyo guseka, ukabona Disi arimo aramwenyura kandi abeshya. Ni nkawe yagatekereje ati mana yanjye, ibi ni ibiki bibaye? Ibyo bita ngo gukubitwa n'inkuba nyine. Vibration ya telefoni niyo yakanguye Cyusa aho yari ari gahanga muri ya nzu yawe. True love nuko yari yanditse kuri telefoni muri telefoni ya Cyusa, niko yari yarasevinze uwo muntu ngo ni true love. Alo, none se muzehe niwe wabivuze? Sangahe? Kugeza muri amasanza aba nahageze. Nawe urare neza mukunzi, nanjye ndagukunda. Ubwo sinabiheraho koko nkwibagirwa, ngaho mpa nk'urugero. Okay, bye. Ibyo byari ibiganiro hagati y'abakundana kuri telefone, nubwo urundi ruhande tutumva ko ibyo bavuze. Twumvishe Cyusa gusa ibyo yasubizaga. Cyubahiro, ninde se? Si Ani asubwo wowe niwahise ubyumva wari umuhamagaye kuri iyo telefone? Sha, Cyusa yamenye ibyo nyina ari gucamo muri aka kanya. Ibyo bya sweet baby ntabwo yari kubyivugisha, gusa bigaragara ko bari baganiriye ikintu kiremereye cyane. Nshuti neza amatwi, reka mbikubwira ariko ikiganiro bari bagiranye Aniya na Cyusa ngo ku munsi uzakurikiraho ari bw'ejo nibyo bari baganiriye. Cyusa yahise akurura ishuka ahita akurura ibitotsi nyine. Mu gitondo cyakurikiyeho Cyusa yarabyutse ajya muri dushe muri iyo nzu nshyashya, harimo amazi y'imvura. Muri dushe arayoga, amaze koga amazi yagombaga kujya gushaka akamoto. Urakeka ko se yari gukomeza uyu muto akayerekeza ku Gisozi muri mudugudu ngo Women Foundation bacyuzuza babamo? Oya, ahubwo moto yayiyoboye ayerekeza ahandi hantu. Moto yarakandagiye igaragara yerekeza mu bice by'Iremera izamuka hejuru. Dia, ko ngize hano kuri leta ya nyuma se? Moto kari higese, nanjye ndi hano hafi. Uhita utebuka, ntunyicishe irungu. Byari ibiganiro bya Cyusa waganiraga na Dia we Hani kuri telefone.
yari muri karitiye igaragara ko irimo ibipangu by'abakire ba cyane. Icyamutunguye yagiye kumva yumva umuntu amuturutse inyuma amufashe ku maso akoresheje intoki zoroshye cyane mu buryo budasanzwe. Niza ntoki ushobora kumubwira ngo ngaho ngo saturi biswimo kabiri bikamunanira nyine. Ariko ubundi wazumubwira iki ani? Ngaho vumbura. Fora ndindi. Ninde ugufashe mu maso? Yewe. Nabashije kurunguruka cyangwa guhindukira. Ni umugore wanjye. Mrs. Cyubahiro. Mrs. Juice. Mrs. C. Niba nkubeshye ngaho mbwira. Cyangwa niba nibeshye. Ya, wabyishye. None surindi. Ndi Mrs. Special Force. Ngaho rero ndeka. Ndeka urujye kuri Special Force wawe. Sha, kandi turi kumwe namufashe mu maso. Ngagende nyine umurebe, none sinakubujije. Ndeka dia. Nago nkurekuye. Noneho. Ayewe. Uyare mu miteto ntazi ibyo nyina baraye bamubwiye. Ibitoki byo birakomera murambabaza mu maso. I'm sorry. Sinzi ko nkubabaza. Ngaho ndakurekuye. Ubwo se nawe urabyizeye ko izo ntoki zawe zababaza umuntu? Wambeshyaka ndakwemeza wowe buretse hari imbere hari amabandi reka nze nyabwira aza gukubita ariko mu nyukumbi ku ntabantu bakubitana uwinserereza yarata ni brake ariko urasa neza shiri wanjye ubu ngiye mba nashize nashiremo imbere ehe utangiye kunyiyenzaho rero utangiye kunserereza umva rero tugende papa aradutegereje atarajya mu kazi ehe none se arashaka kumbwira iki njye ntago mbizi tugende urabimenya ugezeyo. Shutu neza amatwi ngagiye guhura na siwa Aniya. Urugendo rwa Aniya na Cyusa rwaratangiye kuko rero mugejeje hafi y'ibyo bipangwa mu mutwe w'abasisi. Ubwo rero bari kwigendera gake gake n'amaguru bakabiprofitiramo nyine ngo ni good memories. Ndakubwiza ukuri ikizu batungutseho ni hamwe ugera ukagira ngo abantu baba mu ishyamba ngo abakire bakunda ibihuru. Ibihuru gusa byarazengurutse ukabonamo inzu y'umweru nini cyane inyuma. Ubundi ukabona ibintu by'ibitsinga niba ari by'amashanyarazi ukabona za portail zikanda zikifungura ukabona abasekirite bahagaze ku muhanda ari nk'abandi uzi ko Cyusa nawe yagize ubwoba bwo kwinjiramo imbere sha aniwe yari yakanze ku kintu ngo bamufungure kirimo kujwikira abasekirite bariba ku ruhande nyine umwana w'umukire yashe bari hanze n'imbere hari y'abandi karibu hani karibu mu rugo wisanzure ababyeyi banjye n'abana beza ubavugishe wirekuye. Subizi si shiri wanjye kubera wowe mara niyizeye nigirira icyizere iyo ngufite. Binjiye muri icyo kinyubako ni ikinyubako cya danje ariko ukabona inkingi iruta nk'ingunguru ishushanyijeho ibintu by'ubwiza irimo nk'aho hagati arimo inkingi nkenya muri saro nini cyane ukabona n'ibintu bishashagirana gusa by'inzahabu n'ibindi by'ibirahuri mbega we wakumirwa winjiyeyo amatara ahindagurika bahise bamuzanira icyayi nibyo ari muri avamidi umukobwa ukuze ubona wambaye amataburiya imeze nk'uwabyigiye niwe amuzaniye icyayi arategura yombi n'ibigofero ariko nshuti neza amatwi nakubwira icyayi ngo ugire ngo ni icyayi gisanzwe ni hahandi ubona ameza yanduye yari ahuzuyeho ibintu uvuga ngo mere kuri ibi cyangwa ni ibingibi wabuze ibyo waheraho bitandukanye bitetse ukuntu gutandukanye iby'ibinyama iby'ibiki sinzi uko nabikubwira mbega na ya magato nk'ayo muri andi za aniveriseri na y'abaharita birahahora ibintu nk'ibyo bimeze nk'ibyo n'ibindi nk'ibyo by'ibinyama ngo icyo ngo ni icyayi yewe nyuma ya Cyusa n'ababyeyi be barashe ba Aniya baganira kuri story zitandukanye ku bijyanye n'ubuzima. Mr. Hussein umukire ukomeye cyane muri East Africa yabajije Cyusa ngo background ye anamubaza amateka ngo y'umuryango we ngo nyibwira muri make status za family nyine abakiri nk'abo bashaka kuzumva. Cyusa ninde yavukiye he abana nande education ye ihagaze ite n'ibindi nibyo yize nyine akumva kubivuga sha. Shutu neza amatwi Cyusa nta kintu na kimwe yabeshye yababwiye ukuri kose avuga ubuzima bwe bwose busuka hanze imbere ya sebukwe mu gihe kizaza. Si Mr. Hussein si wa Aniya ni bo bamutumiye ngo barashaka kumuganiriza. Mr. na Mrs. ariwe mama wa Aniya ndetse na Aniya bagaragaye basa nk'abagize impuhwe bitewe n'ubuzima Cyusa yanyuzemo nyine yarababwiye. Yewe uzi ko Aniya disi nawe atarazi amateka ya nyayo ya Cyusa uzi ko Aniya yatangiye kurira imbere aho ku meza. Bitewe n'uko yibutse ukuntu yaserereje uriya mutipe ngo ntiyize umunsi wa mbere bahura n'ukuntu yamutukaga kuri telefoni nka Cyusa amubwiye ngo ngavugana na Cyusa wawe undi akamubwira ngo icyo gicucu sinshaka kumva izina ryacyo undi Cyusa akabwira Cyuzuzo ngo ngarigeze yazifuza kunyandikaho tatuwaje
none ubu kari kurira yicuza ibyo byose yamukoreye nyine. Ndakubwiza ukuri, mujye mutose. Umuntu n'umuntu nshuti neza amatwi ntihazagira uwusuzugura cyangwa nawe ntihazagira uwugusuzugura. Byose ni ubuzima kuri ino si. Ayiwe, ubundi se cyuza si umuhanga, uretse ko nyine ari ubuzima bwamukuye kuri igishushanyo mbonera cyo kwiga. Ariko ishuri se ryari munaniye? Cyusa ni umuhanga. Ariko nshuti neza amatwi, ibintu byose bibaho ku mpamvu. Murakoze cyane muze wanjye. Njyewe narakize, nta kibazo, nta bikomere ngifite. Ibintu narabyakiriye nuko ubuzima bumera. None se musore wanjye, uzi icyo tumye ngutumiza hano se? Naguhamagaje, ndashaka kugushimira, ndashaka kuguha agashimwe. Ngushimira kuko witanze ugatanga igitambo gikomeye cyo kujya kwitanga uri kubizira, ukajya gutabara umwana wanjye. Ubu rero amahirwe ari imbere yawe, ngiye kuguha uyu mwanya. Uhitemo ikintu kinini naguha cyangwa ikintu nagukorera, kikaba ari ikintu cyari gikenewe cyane mu buzima bwawe, kikaguteza imbere nk'umwana w'umusore. Wa musore rero ko nkubwira amahirwe ageze imbere y'umuntu. Hari abantu benshi bifuza guhura nanjye. Aya mahirwe rero ntuyapfusha ubusa, ukumva ko ari imikino ukavuga ikintu icyari cyo cyose cyorohereye. Ndetse umuntu agukurebye amaso no ku buryo uganira, biragaragara nk'aho uri umusore ufite inzozi nyinshi z'ubuzima. Aya ni amahirwe akomeye umuntu yahundi kugira ngo amufashe rwose, amuhindurire ubuzima. Aya ni amahirwe tuba dutanze gake mu buzima cyangwa tutigeze duha undi muntu. Umusore wanjye rero, wakoze ibintu byiza cyane. Iri ni ishimwe. Ugiye kumbwira rero, kandi ntutinye, ntutinye rwose. Muri uru rugo, muri uru rugo hari ikibazo twe tutakigira. Ikibazo cy'ibyitwa amafaranga rwose kuri twe ntabwo ari ikibazo. Turashima Allah rwose, turashima Imana. Inshuti neza amatwi, wowe wabigenza utari ku bundi bwari nkawe. Aya mahirwe akuje imbere. Cyusa yakanuye amaso we. Ese reka nkubase, utatu utaragera kuri inkuru, utarumvise uko byagenze. Wigire igire nkaho uri cyusa. Wowe wasaba iki? Niye Imana wakemera? Twandikira ga comment aho ngaho twumve. Wahitamo icyo umukire nk'uwo w'umukuru rwego mpuzamahanga, ucuruza essence na mazutu ku rwego mpuzamahanga. Niyo station iri hafi aho umunyangariye. Ahantu hose zarameze amafaranga yarayabibye aremera. Aguhaye umahirwe wahitamo iki? Ayiwe. Ese ubundi abantu bafana cyusa mwamufashije guhitamo impano, mukabyandika muri comment. Reka muhitiremo taxi voiture, ndiko bayimwimye, bayimwatse. Muhitiremo uyisabire taxi voiture, ajye yisanzure noneho ikore taxi, nta muntu uhagaze hejuru. Siko kazi amenyereye cyangwa mumara bivugaho iki? Cyuzuzo niyo yimwambuye, yibonye indi taxi. Yampaye ngo zirikana, reka twikomereze inkuru. Cyangwa turekere aho ngaho. Ubundi tuzasome comment ibyo buri wese yagiye ahitamo, tubibare ibyo duvuga mu kindi gice kizakurikiraho. Hanyuma tuzamuhitiremo. Reka tubyore twikomereze, ariko mwandike comment disi tuba tuzishaka. Inshuti y'akadasohoka ni inshuti nyanshuti. Nizere ko bamaze gukora kuri like nayo bayikoraho rimwe. Reka dukomeze turebe ubu buryohe, twumve umutipe icyo ari buhitemo. Nahuka ni akazi kuko mbwiye ko ari amahirwe akomeye. Ariko ntiwibagirwe, ubaye icyusa wahitamo icyo aho hasi muri comment. Ese reka nkubaze, uribuka amafaranga izanyishyamba babugize uruhare nawe bari bamusabye? Urayibuka ko ari amamiliyari? Amamiliyari si amamiliyoni, amamiliyari. None urumva uri buhitemo iki? Bivuze ko uyu musaza, uyu Mr. Hussein bamutegetinze, bazi neza ko afite amafaranga. Nak'ibifaranga, nak'urufaranga. Ikwaca. Urumva se icyusa yagahisemo amamiliyari angahe? Ahitemo nk'eshatu z'amanyarwanda se miliyari cyangwa? None yari gutanga izirenze cumi na zingahe miliyari kugira ngo umugurire umukobwa we? Ubusa isemo eshatu ntizamukura ku rwego zikamugeza ku rundi? Reka twimvire. Cyangwa avuga ati imiki ya kabiri cyawe wari guha bariya abantu hari ikindi? Cyangwa urenzeho gake, umukobwa wawe ntibigeze bamusugira, umukobwa wawe ameze fresh, nanjye ndemera. Si negosiyasiyo se? Tugiye bari bandashe, dore baranandashe, ntihabuze gato ngo mfe se wowe ndemera? Ibyo rata n'ibitekerezo, reka twikomereze n'uturondogore turebe ko icyo wahisemo. Ariko nshuti neza amatwi, hari amakuru rata umuntu aba yakaguhaye mbere. Ubuse wenda bumutungura kubera iki? Umuntu ashaka guhitamo ubufasha hanyuma ugenda gutungure? Umuntu agendereye ahitemo akamoto cyangwa uhitemo ngo agatagisi vatire? Nawe ubwize ukuri. Cyusa yagaragaye nk'umuntu wabuze icyo asubiza, amuhitamo ngo guhitamo byanze. Umuntu wabuze amuhitamo. Imitima iba yabaye ibiri. Cyusa yagaragaye arimo kurebana na Aniya, ndetse Aniya nawe yabaye nk'uwatunguwe kuko ntiyari azi ko papa we ari bubwire Cyusa guhitamo ikintu akunda. Reka turebe icyo ari buhitemo. Nyuma yo gutekereza umwanya, ibitekerezo bye inengeka ishinga amategeko yo mu mutwe we, yabonye igisubizo. Ndetse Cyusa arakizengurutse mu mutwe abona ko aricyo gisubizo cya nyacyo, atazicuza.
ariruhutsa cyane arangije agarura umwuka gake gake. Amaze kwiruhutsa nibwo yasohoye ijwi rero ririmo kubaha cyane, ririmo guca bugufi kandi ririmo ubwenge bwinshi. Ubwo nagiye kuvuga ikintu nyine yatekerejeho. Muzehe wanjye, reka ntangire mbashimira kubwo aya mahirwe akomeye, amahirwe aba akenewe, amahirwe adasanzwe mu buzima bwanjye. Nyakubahwa, nibyo birashoboka ko watanga amafaranga menshi cyangwa uhisemo gutanga amafaranga menshi ku muntu uhisemo kwitanga akajya gutanga ubuzima bwe kugira ngo atabare umukobwa wawe, akagenda akamukura mu maboko y'abantu bita ngo nanone batazwi dezinkoni. Iyo ayo mahirwe warashyize ahantu ukavuga uti hano hari amahirwe, umuntu ugushaka kujya kwitanga nkazamuhembeye amafaranga menshi azayakorera agiye gutabara umwana wanjye. Nyakubahwa, njyewe ntabwo nari kwemera kujyayo. Reka nkubwize ukuri muzehe wanjye, kuba naragiye gutabara umwana wawe si uko mfite umutima wo gutabara cyane, si nuko kandi nari ntegereje ibihembo. Ikintu cya mbere cyonyine rukumbi cyatumye njye gutabara umukobwa wawe ni uko umukobwa wawe ari we muntu rukumbi ufite urufunguzo rwo kuyobora ikinyabiziga cy'ibyishimo by'umutima wanjye. Njye rero nta gisobanuro na kimwe mfite, nta n'icyo ndi cyo mu gihe nari kumwe n'umukobwa wanyu. Reka nanakubwize ukuri, iyo wa munsi haza kuba ari undi muntu bashimusi utari Ania umukobwa wanyu mwibyariye, ndakubwize ukuri sinari kuva muri ya modoka ngo niruke njye kumukurikirana. N'imbaraga zatumye kumukura kuri bari abantu nkamubohoza nkamugarura ni uko mukunda cyane. Mzee, Ania ndamukunda cyane, nta kindi kintu mbasaba uretse ko mwampa uburenganzira nkashaka umukobwa wanyu. Aywe aywe, ndakubwize ukuri, umugabo ngo ni Mr. Hussein yarabanje kuramo ikibaragashia akagofero aba yambaye ka kiyisilamu, yari yambaye n'ishati nziza y'umweru y'amaboko maremare ifite ibifungo by'abasirimu, yambaye na karavati. Yarabanje karavati arayikurura arayikurura arayiregeza. Mama Ania uri wambaye sheria yarihanaguye cyane nubwo haba arimo amayisi mu nzu yaho abira ibyuya. Ese reka nkubaze, Ania urumva ari kuba yari gusubiza iki, yari kubikuraho iki ko tipe yari yamaze kuvanga amarangi? Icyuka kiremereye muri iyo nzu rero nicyo cyese cyinjiramo, ariko hari abantu ba fekirata wajya kumva ukuntu umuntu bitubwiye akanga guhitamo ibifaranga akajya guhitamo umukobwa. None se abakobwa ko ushobora gukundana n'umuntu ukabona baramugutwaye, harya ngo women are unpredictable, ngo nani unpredictable, harya ngo women are unpredictable. Ubwo se nshatse kuvuga iki? Icyo ni ikigande rata. Mr. Hussein yigize neza karavati arabanza arayimanura kugira ngo itamunika, kugira ngo aho n'igisubizo agiye gusubiza uwo musore. Ikintu cya mbere yabitekereje ni icya mbere, ariko ubundi ushyingira na shingiro uyu musore koko utwemeranije si biki? Kuki ikiguzi se? Ni iki gitabo se gikomeye cyane cyaba cyaremeje ko abantu bajya bishyurana gutyo bitewe n'umuntu ngo icyo yagukoreye umuhembe icyo? Abitekerezaho. Ese musore, bivuze ko ntayindi mpano ibintu wari uvuze simbyumvishe neza, ushatse kuvuga ko ntayindi mpano ukeneye uretse umukobwa wanjye? Yego papa, Ania arenze ibintu byose byifuzwa nakifuza kuri njye. Ok, ndabyumvishije kuko ari njye wari wakubwiye ngo uhitemo icyo ushaka icyo aricyo cyose. Nta kundi ndakwemereye, ariko kuvuga ngo ndemeye ntibivuze ngo uhise ubona icyo washakaga cyangwa icyo uhisemo. Igisigaye ni ukubaza umukobwa wanjye niba yemera kuba ari kumwe nawe, kuko umukobwa wanjye si itungo. Naramuka yemeye cyangwa atemeye, ubwo icyo wasabye ntabwo uzakibona. Yego mzee wanjye, ndabyemeye, ndabyumvishe rwose ibyo umbwiye. Ania rero kuko ari hano, ndumva twamusaba ubufatanye akatubwira nawe icyo aza agomba kubivugaho akaduha igisubizo. Yego, ngaho mwana wa, niba ufite icyo kuvuga ugiye kutubwira niba ukunda uyu musore cyangwa utamukunda, ubwo igisubizo cyawe nicyo kirobe kibaye nk'itegeko cyangwa nk'isinya. Shutu neza amatwi, urumva mu kibuga bigenze bite? Umupira nuje ku maguru umupira nuje mu maboko ya Ania. Ania, ababyeyi be ntabazi se, yumvishe mu nda hashyushye yarabanje atera imibare atekereza ikintu agomba gusubiza kugira ngo buri wese uraho ngaho ahave yishimye. Ariko mu byo agomba gukora byose nta bushobozi yari afite bwo kwiyumvamo icyatuma ababaza cyusa se ko yarebaga porusantaje aho zageze yabibona ko zarenze 100%. Yarabivuze
ngo ntago biragera ijana ku ijana ngo umukobwa ngo anyumve ijana ku ijana. Yarabizi neza ko Annie nta bushobozi afite bwo kumwanga cyangwa kumuhakana cyangwa kumukatira. Wapi ngo na rimwe ntibishoboka. Mama wa Annie we yari yicaye atuje arimo kwitegereza umukobwa we. Umukobwa we rero umubwiye ngo ntazemera gukundana n'umuhungu ariwe wese. Yaranabirahiye imbere ya nyina, nyina yarabimurahije ngo atararangiza kwiga amashuri ye ngo ayarangize yisumbuye ya kaminuza ya minushi. Ngo kandi ngo narangiza gukora akazi nyuma y'imyaka ibiri nibwo ngo azinjira mu rukundo. Mr. and Mrs. Hussein bicinye icyara bumvaga ko umukobwa we atashobora kubyemera. Mama na papa murambabarira cyane niba ibi ngiye kuvuga bitari bubanezeze cyangwa ndibube nsa nk'ubacokoje nkasubizaho inda ibitari bikenewe. Kandi ngiye gutangira nsaba Imana ngo imbabarire. Witeka mbabarire kuko indahiro narahiye ngiye kwihindura. Ukuri ni uko umugabo nari nintegereje kandi nifuzaga Allah amunzaniye imbere y'igihe. Aho nagiye nca mu bihugu nagiyemo nabonye abasore benshi bambara bakaberwa bafite ibigwi byinshi. Ariko rero baba na mama, uyu nguri imbere yanyu ni ukwiriye kuba umugabo wanjye. Sinabihakana sinanabirwanya sinabona n'izo mbaraga. Ndamukunda cyane, afite impamvu izo arizo zose zo gukundwa nanjye. Aniya yari amaze kuvuga ibimuri ku mutima byose. Cyusa se niyaga yarimo kugaragara arimo kumwenyura abona ko ibintu byose birimo kwishyira ku gishushanyo mbonera biri ku ruhande rwe bya tikinze vi mu cyatsi. Shutu neza amatwi, uri umuntu uzi kureba psikoloji cyangwa filozofi cyangwa ko observe abantu bakuri imbere ukavuga ngo uyu nguyu yarishimye cyangwa arababaye. Ukareba mu maso ha Mr. Hussein na Mrs. Hussein mama wa Annie, ukareba mu maso yabo uhita ubona ko batanejejwe n'ibyo bijya mbere. Siri plus wowe uhita ubibona nkaho ukunda inkuru nk'izi zanditse z'ibitabo ngo umuswe umuhisha mu bitabo nk'izo audiobook twe tubahaze inkuru. Uhita ubona ko Mr. Hussein n'umugore we batishimye habera mba nubwo bari bahaye umukobwa wabo amahirwe ngo asobanurikire muri ku mutima. Byari nk'agakingirizo, ntibibwiraga ko umukobwa wabo ari watenguye gutyo. Hanyuma sha nibumvaga ko yakemera uyu muhungu. Mama wa Annie yibutse ukuntu bibwire bigishije umwana wabo ibintu bari baramuforomase mu mutwe, umukobwa wabo akaba ameze gutyo nyine uko bashaka nk'abahanga. Yabonye ko umukobwa wagiye kubasebya agiye guteza ibibazo mu muryango nk'ukomeye w'ibikomerezwa. Niba kubwira ibikomerezwa ariko ujye wumva ibikomerezwa tugira ngo niba abandi bo muri karitsiye ziciriritse ngo ni umukire wo muri karitsiye uhindura imodoka ejo ukazamubona n'indi ntago ari abo kuri urwo rwego. Aha ni wa muntu ari nk'aho ari helikopteri ushobora kubona ukabona indege iparika hejuru ku gisenge. Ni ahantu nk'aho mama we rero yabonye ko ari igihe cyo kuvugisha ukuri. Ariko reka nkubaze Annie, wibagiye fiance wawe umuhungu wa Don Richard? Wibagiye ko iyi famiye yacu n'umuryango wa Don Richard byinshi twamaze guhuza imiryango? Wibagiye ko se twavuze ko muzashakana nimara gukura? Hanyuma umuhungu wa Don ubita Young Don Billionaire ntiyabura amezi abiri ngo agaruke mu gihugu avuye mu mahanga kwiga, ubarangije masters. Ariko mama, umuhungu wa Don niba ari Young Don Billionaire niba ari Don ibiki? Ngiye ntago nigeze mukunda mbere hose. Ibyo mwemeranijeho sinzi n'igihugu mwabikoreyeho ngo mwabikoreye Dubai harya simbizi ntago nge nari imari nani nama mwashingishije. Nibyo mushobora kuvuga ngo uri muto nari mfite imyaka mike ariko nari mfite uburenganzira bwo kugira ngo nanjye mbe mu nama nk'iyo kuko yari imyanzuro ireba ubuzima bwanjye bwose. Mama nawe dadi, nta musore w'uru wese ndakunda kuri ino si uretse uno musore. Aywe Mr. Hussein yabajije ikindi kibazo, ikibazo cyateye akango n'unwa cyangwa cyateye kwibaza no gutitira ukaba utahita ubona ijambo ryo kurenzaho. Yakibaje abo bakundana nyine, yakibaje muri rusange ariko nibo cyarebaga. Ese musore mbwira amazina yawe, wowe uri nde? Amazina yawe yose ginitwa Icyubahiro Cyusa. Si izina ryawe direct riri kumbwira idini ryawe? Uri umumizirima cyangwa uri Christian cyangwa uri umuki? Uri umubudiste? Uri umuki? Mzee wanjye ngindi umukristo. Shit, none se reka nkubaze, urumva washaka umukobwa wanjye ugendeye ku zihe nkingi? Kuyihendoa umukobwa wanjye ni umuyisilamu, wowe uri umukristo. How come? Ubwo se ubwo bukwe bwazabera he? Mwazasezeranira he se? Babyeyi banjye hari ikintu ariko mwakamenye.
amadini ishusho indesho ibara ry'uruhu ngo numuzungu ngo numwirabura ngo numushinwa nibindi nk'ibyo ntago ibyo ngibyo bigenderwaho mu bijyanye n'urukundo rwa nyarwo iyo ndo muri kuvuga n'urushako n'amasezerano ni hagati y'abantu babiri bakundana niyo mpamvu wowe n'umudamu wawe mwavukiye mu bihugu bitandukanye ndabeshya se ni ibintu byigaragaza ariko urukundo nyarukundo rwa nyarwo rwatumye mushakana niba ntibeshye wa muhungu hari ikintu mvumbushye hari ikintu nkubonyemo nari narabyitegereje none ndabivumbuye uragaragara nk'ukeneye amafaranga cyane wowe kuruta uko ukeneye umukobwa wanjye bitewe n'ibyiza rero wakoreye umukobwa wanjye twakwishyura ku mafaranga ayo ari yo yose tukanegosiye ariko wowe uri umukirisitu ntabwo nakwemera gushaka umukobwa wacu ariko papa Hussein njye simba n'impamvu dukomeje kuganira kuri ibi icya mbere ntibahuje idini ikindi umukobwa wacu afite umufiyanse twamuteguriye imbere hose ahandi yahise ahaguruka nyuma y'uko nyina akuriyemo iyo purize akuyemo batiri ariko mama sinabwiye ko Doni ngo ni yangu Doni njyewe namukunda mama ni ukuri murimo murambangamira kandi uyu musore nawe murimo muramubangamira pe mama rero reka mbabwire byaba mu ijoro cyangwa byaba ku manywa byaba mu iki cyangwa byaba mu itumba cyangwa ku rugaryi cyangwa mu zuba cyangwa mu mvura nzashakwa n'uyu muhungu Mr. Hussein yafashe undi musumari nawe awuteramo nubwo wari umuhanga umenyere kunegosiya we yakoresheje amagambo y'ubwenge amagambo y'abayeridasi ndetse agomba kuyabwira uwo musore ugaragara nk'aho ari intwari intwari muri uwo muryango wabagaruriye umukobwa rata musore wanjye ibyo wahisemo buri wese agira amahitamo kandi ni ninjye waguha uburenganzira bw'uhitamo rero icyo wahisemo ntabwo ari ikintu cyoroshye nawe ubyumve biragusaba ngo uduhe umwanya wo kugira ngo tubanze tubitekerezeho ubwo rero icyo uhisemo n'ubundi ntabwo uhita ukibona kuri aka kanya gusa hagati aho uracyafite amahirwe yose ndacyaguhaye uburenganzira bwo kugenda ugahitamo ikintu icyo ari cyo cyose kindi gitandukanye n'iki wahisemo aha ndavuga umukobwa wanjye nubwo bitaba uyu munsi genda ubitekerezeho ubyigeho binonosore nawe witekerezeho hanyuma uzahita umenyesha nta kibazo ndahari si ibyo musore muzehe wanjye reka mbabwize ukuri ndabashimiye cyane pe njya gushimiye ku mpande amahirwe atabonwa n'abantu bose ukayama ku nshuro ya kabiri ubwo rero reka nkubwire amahitamo njye nakora ni ukubabwira ngo murakoze mwakoze kuntekerezaho kuko imbaraga zanjye sinazikoresheje nshaka ibihembo imbaraga zanjye nazikoresheje kugira ngo nite ku nkunda ikindi kandi sinafuruza urukundo ngo nkunde umukobwa wanyu kandi mwebwe bitabashimishije ubwo rero rwose pe umukobwa wanyu ndamubarekeye nta nubwo nzagaruka mbasaba ibihembo pe reka murakoze mwamakanya rero mwanyemererana ko nkagenda kuko ubu mama arantegereje mu rugo shutu neza amatwi ayo magambo cyose yavuze afite agahinda kenshi ku mutima aniya amarira yahise amubunga mu maso kuko yari azi neza uburyo cyusa we ababashye Mr. Hussein niwe yari yabibonye karenganyije uyu mukoboye ariko mu buryo umwe cyangwa ubundi nta kindi yari kurenzaho abakire nk'aba bari bamenyereye gufata imyanzuro ikakashye kubw'inyungu z'ejo du hongeye kumva telefone imwe kuvibura rero telefone y'umukoboye wacu cyusa my lovely mom nuko yari yarasevinze kuri telefone ngo ni nyina yewe ahita akanda ku cyatsi alo mama njye bimeze neza wowe nabo bandi muri kumwe mumeze mute ngo ibihe bibazo mama oya njye ntabwo nigeze mpamagara cyuzuzo ninjoro oya mama ntabwo ari byo njye ntabwo nakora amakosa nk'ayo mama njye nizera ko ibintu ibyo ari byo byose bibaho kubw'impamvu ibyo byose ni imana tu mama none se kurimo kurira yee ntegereza ndashe telefone yarakubye kirekite cyusa igomba gusezera iwabo ngo hariyo ibibazo aniya byose yari yabyumvishe kuko amatwi yari yabanguye arimo kureba shiriwe amagambo yahinduye ibitekerezo bya cyusa shiriwe nyine ariko ababyeyi be babyanze babacomoshe wapi babakurijemo batiri burize bayicomoye kugiye gutyo se wihuse I'm sorry reka nihute njye mu rugo ndakeka ko hashobora kuba ari ikibazo gikomeye kuruta n'ibi turimo kuganira reka mpindure imyenda se ngo utware imodoka yanjye oyaniya wowe guma hano mu rugo gumana n'ababyeyi ndagerayo kandi ndagerayo ngiye birasaba ko ngenda njyenyine cyusa yavuye muri icyo gipangu muri icyo kizu abazamu bafunga porutaye ko
Kobe yagomba kugenda yihuta. Yagomba gushaka moto ikagenda ikamugeza neza neza mu rugo kwa bacyuzuzu. Yabwira umumotari ngo yageze vitesse yewe ngo yihutishe ajye kureba ibyo mbere. Nyina arimo ararira. Nyuma y'iminota runaka yageze ku gipangu, akora ku gipangu arasona. Kagira neza Samuel arafungura. Akigera aho ngaho mu marembo muri izo jaride ntiyabashije kuhatinda. Yagomba kugenda yihuta akagenda kihuta akagana aho mama we aherereye. Kubw'ibyago cyangwa amahirwe make ageze muri salon ntiyasanzemo mama we. Muri salon hari Teta hakaba na Cyuzuzo. Cyuzuzo yabunyuzeho nk'utabazi. Direct yaragiye agera ku cyumba cya mama we arakomanga bamuha ikaze ngo yinjire bamwemerera kwinjira. Cyuzuzo mwana wanjye ko wabaye igisimba, ko wahindutse mwana wanjye, kuki mugenzi wawe mubwiye ngo uzamwica? Kuki wahisemo kujya gukodesha abantu ngo bamugirire nabi? Mama, ubwo urumva njye nakora ibintu nk'ibyo? Oya mama, ntabwo njye nakora ibintu nk'ibyo, sinabikoze. Ese mama, ubwo ibyo bintu nk'ibyo nabiherahe? Mwana wa, nanjye nizera ko utakora ibintu nk'ibyo. Mwana wa, ndimo ndizera ko Cyuzuzo yakubeshye pe. Ntabwo ari uko nabarese, Cyuzuzo nawe arantengushye. Mama, nizera, ibi byose byatewe no gufuha. Gufuha by'urukundo. Mama, iyi ni intambara y'urukundo. Niteje ibi byose disi mama. Mama wanjye, mbabarira. Mwana wa, kukubabarira sinabura kukubabarira, ahubwo hari ikintu ugomba kumenya. Muri uru rugo bamaze kutwirukana. Ngo nidukomeza gukomeza kwihambira hano, ngo mu rugo rwabo tukahaguma. Cyuzuzo yarahiye, yasizoye. Ngo tuzapfa twishwe n'uburozi. Mwana wa, tugomba kuva hano rero. Tugomba kujya gutangira ubuzima bushya mwana wa. Ikibabaje. Cyoje mwana wa, ntabwo twiteguye. Iriya nzu ni iyacu. Mama wawe yarayimpaye. Ariko inzu yacu ntabwo iruzura, nawe urabizi. Ubwo rero tugiye gusubira mu buzima twahozemo bwo gukodesha. Kuri ubu turagerageza. Sinzi niba tuzabasha gukodesha ibyumba bibiri na saro. Mbere twararanaga horuka wari ukiri akana. Ubu urakuze ntabwo twaba mu cyumba kimwe. Mama, wagira ngo ni Imana yamvugiyemo. Wagira ngo nari mbizi. Mama, ku bijyanye no kurya, ibijyanye no kwambara, ibijyanye n'aho kuba, ntibigutesha umutwe na gato mama. Wapi? Se tu ntibiguteze ikibazo. Ibyo bindekere mama. Ibyo ni byo bizi. Se tu. Mama, reka nkubwire. Ngiye kukwiziza ikintu. Ngiye kukwiziza ikintu kandi ucyakire, wumve rwose unezerewe unatekane. Njye ndi umuhungu wawe. Umenye ko nzahangana. Nkakora ibishoboka byose. Uri mama wanjye, uri umubyeyi wanjye. Nta kintu uzambura na mama wanjye. Ntugire impungenge na nkeya rwose. Ndetse mama, ntunatekereze ko ushobora kuzasubira gucuruza bya bindi wacuruzaga nka bya bigori cyangwa za mbuto uzizengurukana ku gataro. Muri uyu mujyi ntabwo uzongera kubaho kuri ya mama. Iki nicyo gihe cyanjye cyo kwita kuri mama, cyo kwita kuri mama umbyara. Nuko bimeze mwana wa. Ngaho rero, genda, gira vuba kandi utuve mu rugo rw'abandi. Ufate imyenda yawe. Usezere mama mukuru wawe, usezere na mushiki wawe. Nuriya niba ngombwa umusezere, ntabwo twabanye nabi. Ni se kibu wateye mu rugo nyine. Ugende neza kandi mu gihe ugiye kuzinga imyenda yawe witwararike. Ntujye kurwana na Cyuzuzo mu cyumba, uranyumva neza? Ugende wikarumye witwararike. Reka hano tuhave amahoro. Haratugaburiye, haradutunze, badufashe neza. Mama, wirondogora. Ntabwo ibyo byabaho. Ntabwo nazamura ukuboko kwanjye ngo ndwane nabo. Ngo ndwane nawe. Oya, ntabwo namukubita. Shutu neza amatwi. Ariko iby'urukundo ko rukoresha n'ibidakorwa ra? Ayiwe. Nurumva umuntu ngo yimanitse kuri etaje se? Bitangira bite? Tujye tubimenya, tumenye ko byose bibaho disi. Cyangwa abantu bari, ukabona abantu bari inshuti barakundanaga, ukumva undi mugabo ngo yishe umugore. Nurabyumva se? Ntibikabe. Se kibage aturinda ibintu nk'ibyo. Hanyuma se, nurabona abantu bakundanye bakoze ubwe bwa bibibibi, ukabona baje ngo kwateza cyamunara? Kubera iki se? Ngo ndasigaye murara mu cyumba cy'undi? Umutima iyo wajemo ikintu kitari cyo Satani yaguteye. Ukabipa. Ukabipa Satani araguhamagara nyine. Ubu se si ibyateye nyine kuri uyu nguyu ngo ni Cyuzuzo? Nakomeza kubipa Satani nyine azamuhamagara. Hari ikindi. Cyusa yarazamutse. Azamuka esikariye. Yinjira muri cya cyumba bakuriyemo. Icyumba yararanagamo na Cyuzuzo. Yanyuze muri saro abacaho. Aca kuri Teta na musaza we. Cyusa yarinjiye atangira kuzinga imyenda ye ayishyira azinga utwangushye mbega. Ibindi nibishaka bizasigaraho. Ariko se abantu baranyobeye. Nk'ubu Cyuzuzo arajya hehe? Arajya hehe? Si nguyu nawe ashoreye gitwe se agiye muri icyo cyumba? Sha,
Hari ibintu bibabaje shutuneza amatwi. Ariko hari abantu b'abanyamahane kuri nosi. Biyenza kubi. Ese reka nkubase. Umuntu wamaze kuvuga ko ari umwanzi wawe. Urinda umusanganira umusanga mu cyumba kugira ngo ujye gucokonora ibiki. Urashaka iki? Abantu bajye gutegura intambara. Wagicucuri. Ngiye kugira ikintu ugomba kumenya. Kuba muvuye mu rugo rwacu. Ukaba ugiye uvuye hano. Ntabwo ari iherezo ry'intambara watangije we. Aha ni intambara yanjye nawe itangiriye. Niwigize ngo uri City Boy. Nguri Boni hiya hiya. Nguri Mr. Handsome the Bogari. Nguwigize ngo wadanje mu gufata abasheri b'abandi ukabatwara. Ngugu mu gutera agapapu ngo urarenze. Aha rero. Wayobye umusarani winjiyemo ntabwo ari uw'abagabo we. Winjiye muri female. Ibisebo byose ugiye guhura nabyo imbere yawe. N'agahinda ugiye kwinjiramo. Ntibizagutungure. Kandi ntuzabyiyumvisha ko ari wowe birimo kubaho. Uzicuza. Njyewe. Ukankorera ibintu nka biriya. Uzicuza cyusa. Ubu ngubu ugeze aho Aniya wanjye nsigaye muhamagara akankupa. Akankupa kubera wowe sha. Akankupa kubera wowe wambwa we. My friend. You are going to suffer. Keep this in your mind. Wowe menya kuzicuza tu. Urimo urabikora ubona umeze nk'aho wanyemeje. Ariko uzicuza kandi mu gihe kitari kinini. Cyuzuzo. Reka nkubwire amagambo make. Ntabwo ari njye zicuza. Nta nubwo ari njye ndi kubikora. Ahubwo wowe. Mu gihe kitari kinini uzabona ko wakosheje. Reka nanjye nkwibutse. Ibuka aho twaturutse. Ibuka ubuzima bwanjye nawe n'ukuntu twakoze. Hanyuma se mwibutsemo akakuryo kamwe. Ibuka ubuzima bwanjye na Rine. Ibuka Rine. Sinaguhebeye. Nkamukurekera kandi naramukundaga. Arine niyo uri umukobwa mwiza cyane. Si umukobwa mwiza cyane kugeza n'ubu ngubu. Ntiwamaze kumugeraho se ugahita umuca amazi. Wowe ndakuzi. Ndakuzi Imana. Ndakuzi kuruta uko ubitekereza. Kugeza uyu munsi Arine aracyagukunda. Yaracyigukeneye mu buzima bwe. Ariko amenya ibyo urimo ntiyakongera kuba akigukeneye. Ariko umusa reka nkubwire ikintu. My friend. My best friend. Ikibuga ni icyawe tu. Kora icyo ushaka. Ariko icyo ugomba kumenya. Mu mutwe wanjye, mu mutima wanjye no mu bitekerezo byanjye. Uzakomeza kuba inshuti yanjye. Magara. Umuvandimwe. Umuntu twakuranye. Umutwe wasangiye kabisa n'agaheye. Twareranywe. Nanavuze ko twonsibere rimwe. Sinaba mbeshye. Nkuyeho ibere gusa ryo mu gituza. Ariko irindi bere twararyonse. Ryo mu buzima. Wowe kora ibyo ushaka. Whatever I need. Whatever I want. Ariko uzakomeza kuba inshuti yanjye tukoboye. Uvuze ngo iki? Ngo inshuti? Ngiye nigeze mba inshuti yawe se? Ibyo ngibyo by'ubucuti uri kwivugisha ngo n'ubuvandimwe ngo nibere. Nushaka kubihanagura mu mutwe wawe Imana. Ngiye nawe ejo hashize byashoboka ko twari inshuti. Ariko ejo hazaza. Ngiye nawe turi abanzi we. Ngiye nawe turi mu ntambara. Ngiye nawe ni nka Israel na Palestina. Kuri ubu ngubu. Aya mazi. Ntiwakuyemo imyenda? Uyabona imbere yawe si wowe ikuyemo. Itegure ugiye kuyoga. Ni ngiye Cyuzuzo. Gata. Siyabonga. Papa ni umusawuzi Afurika we. Aya mazina yakiri mu mutwe wawe. Wowe wari inshuti yanjye. Ejo hashize. Ejo hazaza. Uri umwanzi wanjye Mana. Ibi kandi ubizirikane. Zirikana ibimvuze. Zirikana. Mana yanjye, Mana yanjye. Inkuru yacu ngo zirikana. Reka dukomeze nkomeze nkwibwira ibijya mbere. Jya wibuka kukomenti. N'eshatu tuwazohereza nta kibazo. Twe turi inshuti zawe. Twese uko tuguha inkuru buri munsi. Wowe kutwandikira agakomenti ni ibintu birenze. Ntacyo bitwaye nta n'itegeko ribihana. Ariko nta n'ubwo itegeko ribigutegeka. Byose ni ukugira ngo urukundo rwacu rukomeze rufunguke twisanzure. Tubone ko ari kominote. Turi inshuti. Se tu washyiraho n'imitima. Cyangwa ukavuga ngo hahiye ugashyiraho utumenyetso tw'umuriro fire fire. When movies on fire. Hey, filimi bayageze hamwe hashya ya danje. Ndakubwiza ukuri. None inkuru. Urabona tar on fire se. Movies on fire now. Yewe inshuti neza amatwi. Reka twikomereze. Cyuzuzo. Cyusa. Mutwara muremereye cyane. Abonye ko amagambo akomeje kuba menshi nka Soja Boy, One Man Army, Special Force yakomeje guceceka no kuzinga imyenda ye. N'ubwo mukobo y'undi civilian yakomeje kumutera urugambo. Amagambo mabi cyane, ya magambo yo kukubabaza umuntu akubwira ukumva uri yanzi. Amagambo yari yatangiye no kwatakamo na nyina we, avuga n'ubuzima ngo n'ibiki ngo n'ukuntu baba bakiri. Byose ari kugenda amusereza amubwira ibintu bibi cyane, anabivuganye umujinya yiciraguraho. Ariko type umutima yaribwiye ngo uyu mutipe ntagaze ibyo arimo. Ni nka kumwe ijambo ryaje ngo Imana ngo babarire nibaze icyo bakora. Cyusa yarangije kuzinga imyenda ye. Afata n'uturi tuburo twe tw'ingenzi ashaka kuva muri icyo cyumba. Cyuzuzo, wowe uri umujama wanjye wangu. Uri ji yanjye kuva na kera. Kuva tukiri abana.
twabanye imyaka myinshi cyane ubukanisa myinshi pe myinshi twasangiye akabisi n'agahiye twishimanye mu munezero no mu rukundo gicyo nizera cyo buri kintu cyose buryo kibaho kubwa impamvu nibyo wanutse wankanze umbwi ibintu byinshi cyane ariko genda cyagufata nk'inshuti nk'impano nahawe n'Imana inshuti itarabaho cyangwa ntapfa kubona muri ubu buzima inshuti namaranye nawe igihe kirekire imyaka irenze 20 ndacyakwemera Musa ndakwemera ku bintu byinshi tu urabizi nawe kandi si ikosa ryawe rero ni ikosa ry'umutima wawe mbere hose iyo uza kumbwira ko ukunda Ani bizirikane ubiha agaciro byibuke narabikoshije uriya mukobwa sinari kumukurikirana niba narabashije kugukurikira Aline twavanye mu bwana twakuranye twiganye primaire Aline wanzaniraga icyo kurya navuye mu rugo nta kintu nariye bamuhaye amafaranga yo kurya ku ishuri akangurira biswi cyangwa irindazi akigomwa abizi ko nshonje ntabwo nari kukubura kuguharira Annie my friend byerekurwa nuko ari kubimbwira fresh to kugejo reka ngushimire wambaye hafi mu bihe byashize bwo nejo hashize sinzi ibigiye kuzaza ejo hazaza shutu neza amatwi wari bwatujye muri motivation se umuntu ari gutanga speeches za motivation wicaye aho ngaho ni aho buri wese asohoka muri iyo sari avuga ngo ngiye guhindura ubuzima amagambo cyusa yarabwiye cyususu mu buryo umwe cyangwa ubundi yamugezeho yamukoze ku mutima nibyo yarigize akarakajya he ariko kubwa ayo magambo cyusa yakoresheje akamubwira byatumye umva hajemo akantu k'ubumuntu ndetse ayo magambo yaramuriye bye ntiyari azi n'icyo yamusubiza yaratuje nk'amazi ari mu gicuma cyangwa mu kibindi cyangwa mu ndobo aratuza nka barafu yumye muri firigo muri freeze cyusa yasutse ngo amanuka kuri escalier akurura cya gikapu cy'amapine afite umukono nyine n'utundi tubura yadufashe mu ntoki ageze muri salon cyuzuzo nawe yamanutse wakurikiye ageze muri salon asanga Adelaide we mama teta asanga teta asanga na mama we bivuze ngo muka mugemana we yari yarangije ni jena Adelaide nyine baganiriye mucuti we amwita mukuru we undi akamwita murumuna we cyusa rero nibwo yari abageze imbere aca bugufi asa nk'udundarara arasutama imbere ya Adelaide nyine ni mama wabo amwita mama mama cyusa bakamwita mama muto mama kuva nyiri muto birashoboka ko hari amakosa naba narakoze cyangwa baraketse ko nayakoze cyangwa naba narubuyemo nk'umwana mwareraga muri uru rugo nkabona naragukoshereje umubyeyi kugeza kuri iyi myaka ngezeho murayambabarira mupe ikindi sinzi ubwoko bw'amashimwe ashobora guturuka kuri njye nkayabaha nkayaguha mama sinzi ijambo ryiza nagakoresheje kugira ngo rize nk'iryo kugushimira mama byose hamwe bikubi hamwe ndagushimiye kuba warantunze njyewe na mama wanjye ukaturera ukadushyira mu buzima bwiza tukibagirwa iby'ubutindi tukibagirwa ibibazo tukibagirwa ubukene tugatangira kubaho ubuzima abantu benshi babona abandi babaho muri televiziyo cyangwa muri filime mama kubera wowe namenye uko abakire babaho ibyo bahura nabyo uko babyitwaramo mama ni byinshi cyane narondogora pe mwarakoze cyane si cyusa uri gusezera mama wa teta na cyusuzo muri urwo rugo adundaraye imbere ye yamufashe mu biganza ariko n'umwana we ntiyamureze se kuva ikakiri gato uretse isi iba yihindutse shitana agatera njye cyusuzo arambabashe mama iminsi yose uzabona ku isi Imana iguha ubuzima buzira umuzi ubuzima bwiza cyane bw'umunezero ariko kandi mama reka disi ngusabe ntucike intege zo kuzongera gufasha abandi bantu kuko ni umutima wawe wifitiye niba hari nawe twakoshije ntibizaguca intege uzabafashe cyusa arangije kuvuga aya magambo abona yari yadundaraye imbere ya Adelaide mama wabo nyine bamwita mama yarahagurutse arangije yitegereza teta uri young sister uri mushiki wanjye kandi uzakomeza witwe mushiki wanjye ibihe byose teta warakoze ku rukundo rwanyeretse kuva tukiri abana tukigera muri iyi nzu kugeza uyu munsi twarakuze disi twazanye ubwanwa teta ikintu ugomba kwizera cyusa ni umuntu nk'abandi nshobora gukosa ntago nuzuye ijana ku ijana teta niba hari ikosa n'abana gukoshereje mu buzima iryo ryo ryose nciye bugufi cyane kandi mbikubwiye mbikuye ku mutima
uri imbabarire. Reka nkwibutse Teta, nubwo wankoshereje kandi cyane, njyewe ndakubabariye kandi ndacyagukunda. Nkagukunda nka mushiki wanjye mutoya, mushiki wanjye umwe, nta wundi mushiki wanjye ngira, niwe mushiki wanjye gusa. Teta, nubona umwanya uzansabira imbabazi musaza wawe, uzansabira imbabazi Cyuzuzo, uzamumbwirire ko njyewe ntacyo mpfa nawe pe. Cyusa arangijanije na Teta arahindukira areba Cyuzuzo. Cyuzuzo, ndakeka ko njye nawe twabirangije ikigabo twamaze kuvugana, ariko reka nkwibutse, uri kuba warabimbwiye mbere, ntabwo nari kubyitwaramo uko byagenze. Byari byiza ibihe byose twagiranye, njye nawe twagiranye ibihe byiza hamwe nawe, urabizi aho twagiye, aho twakinnye dira, twakinanye gahunda nyinshi mu gihe cyose twagendaga ku ishuri muri segonderi, ibihe byose nawe utayobewe, byari byiza cyane, wambereye inshuti nziza cyane pe, cyane pe. Urabeho nshuti uneza amatwi, ikibuga cyose Cyusa Cyubahiro yari yakihariye. Barakubwira ngo abantu bose bari bakanuye amaso we nk'ururagara cyangwa nka Marie Jose yafashwe mu ruki, ayiwe yari yihariye ijambo. Ndakubwiza ukuri, hari abantu babazi gufata speech kabisa, agakontrola ngo ni kontrola. Adelaide nawe nubwo ari umuntu mukuru, mama wabo yagize agahinda kamugaragaraga mu maso, ukabona arimo arayahanagura nk'umuntu w'umumama mugiye kurira, ukabona yarira ariko akikaruma kuko babanye neza neza. Sinabikubwira gute nshuti neza amatwi, nawe nakurabyumva, ntitwatangiranye se? Nawe fata n'ibindi rero tutabonye by'inyuma ya rito, babanye neza cyane urabizi kundusha. Ayiwe, mu maso ha Cyuzuzo harakanyaraye nka capati z'ejo. Hanyuma si urukundo rwacu, umukobwa wacu warangije segonderi ubu ngubu uzajya kaminuza, nako ngasigari mu wa mbere, wazimubwiye iki se Teta? Ko yatangiye kurira akarira nk'akajerika akarira, ukuntu akunda Cyusa we. Ayiwe, umugabo w'inzozi ze, umugabo yemerewe gukuriramo naka imbere. Ayiwe, umutipe yemerewe gufata ku ngufu. Bamwe bakavuga ngo Kateta numva nagakubita urushyinga ibintu kakoze. Hanyuma si kugeza kuri ubu ntituzi na Teta mu nda yuko byifashe, wajya ubyihorera ariko kari uruzingi. Hanyuma akazi gikaritasi nk'ibyo ngo nuko ari gisaza cye kikabatandukanya. Ubwo se si ugushaka amahane? Si amahane mu yandi sakamunani. Mureke Teta yiririre aririre bebi toyi. Cyusa, oya. Cyusa ntabwo wagenda ngo dusige hano twenyine, yampaye nka data. Cyusa, wagumye hano kubera njyewe, wambabariye Cyusa ko nta muntu uri bukubuze kuba hano. Teta niyo yaratangiye gupfukama imbere ya Cyusa. Please don't go, please. Mama muto, ntugende. Mama muto, nimuve hano, sibyo? Ayiwe, Teta disi yarateye agahinda, nawe uyu mureba warira. Ako mana. Shane mugende. Teta kongera akarira. Teta, kuba tugiye ntabwo bisobanuye ko ari iherezo ryo kuba turi kumwe. Teta, imirima n'amataba nibyo bidahura, ariko umwana w'umuntu ubasha gutambuka aragenda agahura n'undi. None se cyo urumva nzabaho gute, nzabasha kubaho gute tutari kumwe? Ntagufite undi kure, yampaye nka data. Cyusa, nibuka kuri wa munsi wa nive yampaye nka data. Teta yarabivuze. Yewe Teta, ni agacucu. Yewe akabi gasekwa nk'akeza. Teta niyo yarabivuze ngo ibuka wa munsi ngo aniveriseri, yibeshye bivuge ateze ibindi bibazo birenze ibyo ngibyo. Nawe ni umunyabwenge se, karuciye akaromera se sha. Nibyo ari kwigira, ni kumwe kumwe avuga ngo mukubite n'inyina umwoshye. Nawe ni uri kwiyoshya. Ndakubwiza ukuri, ibi nibyo bitere ngo umuntu ngakuyemo batiri cyangwa ngacomoye purize. Si nk'ibi ngakanze kuri interebuteri. Ese reka nkubaze, ubundi wowe ushuti uneza amatwi, kuko twagukurikiranye iyi nkuru, ubu ni ibiki Teta yaragiye kwibutsa Cyusa? Wanyibukije muri komenti. Ibyo ni ibindeba ngiye, reka nikomereze. Nabahise abireka, yarabonye ibyo agiye kuvuga yarabicokoje. Iyo abivuga se n'abandi bose bakabyumva sha. Si umukobwa usobanutse. Teta ni nyasto, utumva tumuvuga gutyo umuhereye mu muhanda wa Kemera. Nurahura n'akana gakobwa se karangije nka segonderi kari nko mu wa mbere kaminuza, ngo urebe ukuntu kameze, swaga kariho karenze. Teta ni muri urwo rwego rero udakina.
utagira ngo titaruruhishye nazaje mvuga ati tukagira ngo numukobwa wa fake fake wapi bari kugenza gute nacyo bari kurenzaho cyusa na nyina bavaga bagombaga kuva mu nzu y'abandi nubwo bari barafashe nk'iwabo inzu babayemo mu myaka 20 irenze ariko imyaka 20 urayumva mubana n'abantu ubu wumva muri umwe hanyuma rero umwe ibimutera bikamutera iby'iwabo muri Afrika y'epfo ngo ni cyusa gatsa ngo cyuye ngo ni cyuzuzo gatsa ngo siyabonga nabasaranye shutu neza amatwi kagira neza Samuel ufungura igipango umuzamu wabo byari ngombwa akabasezera mu maso akagira neza Samuel naho harijimye cyane agahinda karamusaga impamvu ni hisi kagira neza Samuel yari yaramenyereye abo bantu cyane bitewe n'ukuntu birekuraga bari abana beza cyane kuko nushaka kubyumva abantu baba bari mu rugo ukavuga ngo urugo rurimo umutekano rurimo umugisha hanyuma se cyusa yari inshuti cyane na Samuel kagira neza kuko yagira muganirizaga akamuzanira amafeki nubwo atayanywa cyose akamutera akantu ntacyo agendeyeho shutu neza amatwi ugiye gukora ko no gutera umuntu akantu niba ufite umushuti niba ufite akantu umutera akantu biba ari sawa rwose ehe wikiriye ubushuti ndakubwiza ukuri kandi ndetse rimwe na rimwe bakundaga gusoma n'ibitabo ibitabo byanditswe n'inkuru z'urukundo wa Mix ehe ibitabo basomera audio bo babisomaga ari udutabo bagatizanya urutaho oh cyusa reka nkwifurize ngo imana ijye gusa ujye uyisanga aho ugiye hose ujye utera intambwe imana yamaze kuyihatera ubuzima bwe buzabe bwiza kurushaho uri umuhungu mwiza cyane narabona kuri iyi uri umwana mwiza cyane yewe nubona kanya jya ucana untere pisi wangu nimero zanjye urazifite oh nawe usigare amahoro uzabeho neza cyusa nakagira neza kuri portaye basezeranyeho icyari gukurikiraho byari nyina na cyusa kwigendera bagiye Yesu reka dukomeze twiyumvishe barazamutse bava aho ngaho muri Women Foundation umudugudu w'abakire bumva utunyoni gusa bazamuka bagera kuri kaburimbo ya ruguru naho harimo amakaburimbo muri uwo mudugudu nibwo cyusa yese mu guhamagara mucuti we Patrick utwara taxi voiture yagombaga kumusaba ngo aze abatware abajyane aho bagiye aho berekeje inshuro zirinze enye ahamagara Patrick telefone idacamo niba yari yajyanye umurigenzi ahantu hatari rezo niba yari yagiye kubikurikirana yakuyeho fone simbizi mama reka dushakishe indi modoka amamoto n'ibikapu ntibyavamo hari undi mutipe utwara taxi nabona reka mubasi ese mwana wa turerekeza he aya mafaranga mfite kadahagije ngo tujye gutangiza ubuzima no gushaka inzu yo gukodesha no kugura ibintu byose nka mama tora n'ibiki ariko mama ngira nakubwiye ngo ibijyanye n'ubuzima ubindekere sinzi impamvu urimo kwitera pressure mama rega ubu narakoze namaze gusobanukirwa amabanga amwe mu mabanga y'abakire tips bakoresha ubuzima urabuharanira ukabuganisha mu cyerekezo ushaka kubujyamo ugasunika ugasunikiriza bikemera ndakubwiza ukuri mama bikemera pe biterwa n'umuhate wawe no gukunda ibyo urimo kuraje tuneze amatwi ariko utuntu umutwe n'abajye tuzirika nawe tubike nawe muri comment ushyiremo kandi nkako natwe tukame seto urumva se atari kugira nyina utuntu twubwenge ngo ubuzima ngo no gupushinga bikemera ngo ubuzima ngo push hard ngo push to the limit yahamagaye umutipe wa taxi arangije aramubwira ngo reka mwoherereze indi ngira aho hafi si byo taxi yaje indi se bakayijyamo shoferi agomba gutwara imodoka akurikije uko bari kumuyobora bari bamuyoboranye urugendo rwarakomeje bamanuka agakinjiro barazamuka bisanga Kicukiro bambazamuka kwa Gitwaza bazamuka Centre bafata umuhanda uzamuka i Nyanza Kicukiro bamanuka Gahanga kugeza kuri iyo saha Mukamugemana Dorine yari amaze kumenya aho imodoka yerekeje mwana wa kumbona ari kuri kunyerekeza kuri iyo nzu itarajyamo n'amadirishya inzu itaruzura bayita igihogere ikizu kitagira abantu mama ariko nakubwiye ngo ntugire ikibazo mama ntago nyizera uretse tugereyo icyo bita surprise n'iki se n'ibi cyose yashaka gukorera nyina urumva se umuntu wakoreye surprise umukunzi we akamugurira nk'imodoka cyangwa umuntu agakora surprise we umubyeyi we akamugurira inzu cyangwa akamwubakishiriza inzu nibyi nk'ibi rero mama rero reka nkubwire tugiye muri za Gahanga dushaka inzu ya make tuba ariyo dukodesha eh mwana wa ibyo byo ndabyumvisha ahubwo disi barakomeje bamanuka kuri gare bamanuka kuri zo kwa Barusirare imodoka yafashe umurego itinya gusa za Sophie bikanze bavuye ku muhanda kaburimbo bamanutse kubapikira batangiye kwinjira muri karitsiye rero mana yanjye byarangiye taxi voiture yabazanye igeze aho bagombaga kujya Yesu we nuko yavuze haburaga gato Mukamugema na Dorine yaragiye kuva mu mwuka akibona inzu yabo yaherukaga kera cyane
akabona inzu yaruzuye. Inzu ni nziza cyane kuruta uko ubitekereza. Na porutaye iriho habaga umuzamu, ibirahuri yashyizemo by'amafime byatumye iyo nzu irushaho kuba nziza. Amarangi rero Mukamugema na Dorine ibibazo yabajije byari ibibazo byinshi cyane, umuntu yakubaza ukahita ubiburira igisubizo. Uzi ko mbere yanatekereje ko hashobora kuba hari umuntu waguze iyo nzu, umuhungu wenda yayiriye akabasha kuyuzuza akayubaka akayuzuza umuhungu wenda yayigurishije. Umva Musa, wanyishyuye nkigendera? Harya wavumbwiye angahe mani? 25. Ariko uri umusazi. Ubwo uratekereza neza? Uzi ko nanjye ku kazi ariko kari akazi kanjye ariko katagisi vuwatire. Kuva ku Gisozi kugera hano ngiye ngo 25,000. None se kuki utavuze ibiciro tutarahaguruka? Umva mani, nanjye ku kazi njya ngakora. Reka kunesha umutwe. Akira mani, dore n'ibihumbi 8. Dore ngiyi kofi, uri ji yanjye. Nawe byakubaho ukaba nta mbeho ufite. Byakire kabisa. Aya niyo yaho. Ndinda mani, ndwana nk'umuntu w'umujama. Kandi ikintu nkwijeje, utaragera kuri gare i Nyanza urabonye amafaranga. Ngiye ntera ibironda kandi sinkubeshye. Urabona yarengaye angahe 8,000 kandi sinkubeshye. Ndabikubwiye ngiye ntera ibironda. Ntuza kubona aya mafaranga kandi utaza gukeka ko ndoka. Ibyo byari ko byari brage cyose yarimo kumutera. Ariko umwongoza nyine ngabona ngo yakira yo ngahe. Shara abantu babe bazi kunegosiye. Ndakubwiza ukuri, nawe nujya mu isoko ujye ubakatuza gutyo. Ariko ujye urekura akantu wabonye n'amafaranga utange na tipu, nabyo biba byiza. Ibaze nawe uri mu kazi ariko umuntu akaza akagukatakira agafanta. Urishima. Nawe nugerayo rero ukabura nk'ahantu ukabona watanga tipu ujye uyitanga. Ariko nubwo nta kintu uriho ujye ukatuza, nabyo biremewe. Fresh man, uranyemeje kabisa uriho ku gasima. Nduwo ku gasima nyine. None se kunyereje tutaziranye umubazo wundi we. Narebere kandi n'ibigitangazo nyemereye da. Yaramufumbashije ibyo 8,000, ubundi kwava byari nk'10 uvuye ku Gisozi. Shoferi arangije ayatumura arigendera. Ese reka nkubaze wa mwana we, ko ni ibi mpungenge? Inzu twahawe nk'impano warayigurishije? Mama nakubwiye ngo tuza, ibyiza biri imbere. We tuza. None se cyose urashaka kuvuga ikigo koko ni ubwo? Iyi nzu warayigurishije? Mama, iyi nzu ikwanditseho mu mazina yawe. Nayigurisha nti udahari ngo usinyeho. Ese mama, wakeka koko tuzasubira mu buzima bwo kujya gukodesha kwa banyiri ibyondo? Amazu y'abandi? Wa mwana we, utantera impungenge. Amafaranga yo kuzuza iyi nzu wayakuye he? Mama, ngiye ndi umuntu w'umugabo kandi nzi kwitwararika no kwihambira no kwizirika. Ka kazi kanjye k'ubushoferi ntwara taxi, ayo nabonaga yose nta kindi kintu naguragamo, nabanje kwita kuri iyi nzu. Sinzi ukuntu wagira ngo narabiruse tu. Niba uri impungenge biterwa ariko n'inkuru njya numva za Crema. Nari mbizi ko umuntu ashobora guhinduka. Nawe utinya ishyamba mama, atinya icyo barihuriyemo. Sinifuzaga ko twazasubira gukodesha. Kandi nari mbizi ko hariya tuba atari iwacu, ari mu rugo rw'abandi. Ikindi kandi nari mbizi ko dufite inzu yacu, kuki ntari kuyishyiraho imbaraga ngo yuzure? Mwana wa gutya n'ibirahure n'amarangi n'amapave hano hanze bateye n'indabo. Mwana wa n'igipangu. Mwana wa washyizemo n'umuriro. Mama n'amazi arimo byose n'imbere urajara bibona n'amadushe. Mwana wa, Imana yampaye umugisha kuba yarakumpaye, kuba ari wowe nabyaye. Mpobera mwana wa. Umubyeyi yahobeye umwana we amushimira. Nshuti neza amatwi, nawe ujye wibuka gushimisha umubyeyi wawe. Mwana wa, egera hino. Yamushushanyijeho akamenyetso k'umusaraba mu gahanga, amukubita agashyi ku itama ngo amwifurije imigisha ya kibyeyi disi. Akomana ala ajya akomeza kugenda imbere mu byo urimo byose. Mukamugema na Dorine uko yinjiyemo imbere bafunguye, niko yakomeje kumirwa. Icya mbere, ikaro ryari ririmo niyo makaro bafite nka metero kuri metero na 20. Metero yize ariko nshuti neza amatwi, kuri metero na 20. Makaro meza cyane, amapurafu, gypsum, amarangi, imitako. Ayiwe cyusa kari akagabura cyubahiro. Maso yamaze kubona n'ibintu byose biba bikenewe mu nzu. Ibintu byaburagamo ni twa tuntu duke mama cyusa azajya kwigurira ku isoko ry'igahanga mbega. Ubundi iyo nzu ifite ibyumba bitatu. Hari salo, hari saramanje, hanze hari kanex gashobora kuryamamo umukozi. Harimo amadusha abiri, imwe y'abandi rusange n'indi y'icyumba cy'ababyeyi. Hari ikindi cyumba cyarebaga hanze rero. Cyusa yahisemo kujya yiryamira muri icyo cyumba. Nshuti neza amatwi, inzu barayifite. Ikibura ni iki? Ni akazi. Bazarya iki? Urabizi ko Cyusa nta taxi vuwatire afite yo kunyonga. Azakora iki? Cyusa ariko arimo aravuga ngo ni umuntu w'umugabo ngo azahiga ngo mpaka bisobanuke. Reka dukomeze twirebere ngaha ngo zirikana ngiyo mbimenya. Nshuti neza amatwi, wa mushoferi wazanye Cyusa na merewe kuri ya nzu agikata gusa akinjira kaburimbo, hari umuntu wamusifuye waparitse ku ruhande ufite imodoka ye. Umusa bimeze bitera? Ni sawa activite
nibisanzwe umva se ko nshaka kukuyoboza se niwanyoborara ye nta kibazo nagutera nakana none se ba bantu babagenzuza niba kwiye ku gisozi ubajyanye he eh wa mutipe uri kumwe na mere wese nibuvuga yego none se reka nkose ubundi ushaka kumenya aho bagiye kugira ngo bigende biti ubwo se uri nk'igisambo kabugiye kubatera umva umusa twa taxi twahuye na byinshi sha byose nabikubwira oya wango bari abantu turaziranye ndashaka kujya kubasura niba muziranye se wabahamaga kuri telefone ariko ibyo nibiki mbisa ahubwo mu muhanda ni nsohora imodoka ninjiye kaburimbo urimo uraninze dereva wa taxi yaragikata kaburimbo bamwitambitse ko bahita azamura ikofi akuramo inoti 3 z'5 akira ariko kuri uyu muriro izi mfura za benihi birashoboka kuri kwihuta ugiye gushakisha ibintu nk'ibi ngambwira rero niye bagiye se ubajyanye ayiwe ko mafaranga barakubeshye Yudas Iskariyoti yagurishije umwana w'imana sha yagurishije Yesu Isa uwo bamwe bita Isa byari ngombwa yagombaga kubasobanurira ibisobanuro byuzuye naho bakatira n'inzuka imesi ahasize abagenzi be mujye mwitonda ku mafaranga ngakana ni ifaranga barajugunya umutipe urutanze amafaranga Yesu amenye neza aho abantu yashakaga batuye naho bagiye yarishimye cyane amaze kwakira ibisobanuro bihagije kuri umuntu wari wazanye abo bantu bacyusana nyine asubira mu modoka ye ese nshuti neza amatwi ubundi uwo muntu wo bakurikiranye urumva arinde arashaka kugira kukisi arashaka cyane kumenya aho cyusana nyina bagiye kucyo bakurikiranye bwombo bucece arashaka kubatwara ikisi kubagirira nabi se ku buryo atanga inoti ya 15 hanyuma se tete we byifashe biti ndavuga mu nda ye hanyuma se iwabo wa Aniya babwiye cyusa ngo bitekerezeho ngo agaruke igihe n'igisubizo azanyira bwete ni munyerekashe n'ubundi mwari mugiye kuyatanga cyangwa bizagenda biti ko muno bo Aniya se babyanze babihakanye ntibizavamo ibibazo bikomeye tuzagaruka tuje mu gice cya 12 mu muracu nziza ngo zirikana cyusa na cyuzuzu Aniya na Teta n'abandi basitari bari muri iyi nkuru ngindi crema urabizi tukwifuriza ibyiza ukomeze ugubwe neza ibyo urimo byose ukomeze uhirwe uhaho uronke bivuye ku mutima bivuye ibwina imvura y'umugisha uturutse mu ijuru ikomeze ukunyagire useke Imana igusetse ngindi crema ndabizi nawe nyifuriza ibyiza peace and love peace out